uyu niwe miseke igoroye niwe wayikora neza niko muri la certificat yaranditse nonese ngembeshye aho kubeshya napfa hari ubwo mpfuye bivuze ngo nago nababeshya iyo mwumvishe nseka rero mujye mumenya ko nta kindi kiba sinsetsa ndabakunze se ndanabakunda ndanabakunda ayanyumva nyakenyereyeho tayari niyo mpamvu wumva ibyishimo ari byose ubu niyo mwasohoka nakora tu ya nuko dutangiye filime yacu bimeze biti ya ya nuko dutangiye filime yacu DJ Zamura filime kugira abantu batazavuga ngo kandi rokarabeshya ntago ndi babana bababeshya habi na gato nge ndi byose abandi ni ibyombo byose sukoze ibiki DJ DJ ukoze ibiki uri gutinza abantu abantu baba bafite akazi kenshi bafite ibintu byinshi byo kujya gukora suka batinze sibyo arafana ubwa mbere n'ubwa nyuma nkubabariye n'ubwa mbere n'ubwa nyuma ibicupa bya nguvu umuntu ki imbere y'abakiriya uraho urasamye nkawe koko harafati rwose kibazo ndakwirukana abantu bakiriya mba ndikuvugira n'ubundi nibo bakugarura nibo bakugarura bakuneza iyo dutangiye filime yacu gutya bimeze bite iyo filime yacu ni uku tuyitangiye Digital Arts Distribution mva amagambo daraduni n'ahantu heza mu misozi hameze nka paradizo ndetse ni kure cyane ahantu haba akavuyo k'abantu n'urusaku rw'amamodoka n'ahantu abantu baba bahiga amafaranga ndetse n'ahantu abantu babonye mu Buhinde ko akwiye kujya ama universite cyangwa se akajya amashuri y'abanyeshuri n'ahantu hari ibigo by'abakire aho abanyeshuri baza b'abana b'abakire abo bakire bahazana abana kwiga bafite inganda bafite imirima buri mwana wiga kuri ibyo bigo biri muri ako gace ubusanga ababyeyi bazamuraga amafaranga hari ikigo cyitwa Rajputi nicyo gikunze kuba icya mbere ni ikigo gikunze kuba icya mbere habe mu masomo habe no muri siporo hari ikindi cyitwa Queen's Junior College kigamo abakobwa nabo baba ba mbere abahungu biga ku bigo bituye hafi aho baserishijwe n'abakobwa biga muri Queen's College harahitwa Marlodi niko gasantere k'ibyo bigo ako gasantere niko usangamo amaduka ubukantine gusa nanone hari ikigo cy'abatindi cy'abanya cyitwa Model School abahungu baho bazwiho gutsindwa mu masomo bazwiho imico mibi kunywa amatabi iyo ibizami byegereje icyo kigo ni ikigo gitandukanye n'ibindi bigo icyo kigo cy'abakene cyitwa Model School ikintu kiba kirota abanyeshuri bahiga babarota kuzatereta abakobwa biga muri Queen's College gusa buri mwaka ibizami birangiye ngo haba irushanwa rya siporo aho usanga abanyeshuri bose bahatana cyane kugira ngo barebe ko abatsinze ibizamini ndetse no mu byerekeranye n'imikino batsinda ndagira ngo ukurikire filime nuko dutangiye filime yacu iyo imikino yegereje abanyeshuri bari muri siporo abakaraga ifiriti bayikaraga bagira ngo bari kuzaba ba mbere muri siporo katorori uretse shyiramo sha neza amerezi yo supana igare ryaratani rimeze gute harabura gatongo rirangire oke nimurangiza mu ryoherere ziratani ni umusaza mereza 13 umukobwa wanjye ni umusaza ukora amagare yitwa Karidinari umva papa ratani cyo nzi cyo ni champion ku kigo cyacu tuve yara tugaruke muri ka gasantere batubwira wa musaza jano umva gira vuba abahungu baragutegereje yego papa shakuru tu umwarimu w'imibare muri cya kigo bita Model Model School ni ikigo cyiga abatindi ndetse ngo ni n'abaswa cyane urabona uyu mugabo nubwo ari coach ubu imyiteguro niyo yegereje umva dube dube producer ugira gutya muzehe afite agakantine hakurira mu amafaranga uraza gusobanukirwa ubwo ari njye ndabizi ako kanya hari abana bahaje ngo bambaye imipira yanditseho Rajputi umva abasore bagiye kubaha amata muyanywe vuba tugende n'abasore biga muri Rajputi ni ikigo cy'abakire kiri hafi hano kuki muhagaze ntacyo mukora muzehe kuki utajya gutoza abasore biga mu kigo cya Model School cyangwa igitekerezo cyo guhangana natwe wagikuyeho wabonye tukurenzura yamanika
Ikintu cyacu kigo cy'abakire ari kubwira umusozo utoza umusaza utoza kigo cy'abatindi bazana amatawa kurino abana banwe ngiye kubara gatandatu bemu maza mata rimwe kabiri abara gatandatu barangije mata umusaza na watoza kigo cy'abatindi ni kigo cy'abakene gituye hafi hano Hey Ponji you thought of finishing the champions umva umwana wese urabona yahangana akaba champion akaba wa mbere ikigo cy'abakire cyitwara Djibouti hari ibigo by'abakire ariko ngo harimo akago k'abatindi kitwa model school giritaga zamin par power urabona barabana muri model umwaka ushize batsinze rushanwa n'uyu mwaka ari butsinde abana bacu rega mu kigo cyacu cy'abakene tujye twemera umwana w'umutindi iteka ahora atinda inyuma uwo ni umugani wa kinyarwanda nimba ikigo cyacu ari cy'abatindi barabana bakire bazahora badutsinda umva nk'urwana rwaramutse rutsinze egizame rwitwa Sanju naza nkabaha icyo kurya kiryoshye tugaruke mu biro bya principal muri iryo juru abaje kwima ibizamini muri cya kigo bita modeli Sanje mana none nabonye amanota abiri reka mpite mpindura nuzuza ijana ku ijana hari ibigo byaje kwiba amanota ku biro bya diregiteri bihindura amanota bifite ukuntu biza byakosoye amanota yabyo bigafata nk'aho byabonye amanota abiri ku ijana bigahita bishyiramo nka 60% ku ijana bakiraho Zamaraz, zamu wako itachi Zamu Ninde nuvanu, zamu Nihi nara bjaje kuwa murutani rinye shuri Zamu vila munigabi ya naku mitan Bichahu, zamu wako itachi Uri ukura na jadu Kanchu Arafati Maksud Raki Sanju Sanju Bimezeviti, Amerikan Mizeviti Ibi samba miyagarike Sanje chao Arafati na Rakiba chao Jose ni binarabja bijaje guhindura amanota Uyikuriba hano Bakura gichi Bahindura amanota ya sote Sasu yaje hako nino Jageze gute? Byose bimeze sawa? Ratani yaneje papa ko nagiye kwema amanota ya Sasu yari umufashe ni mukuru uyu ni Sanju Papa menye byabaye yanyica ni wa musore twabonye witwa Sanju gere yajyanye na Rufati yajyanye na Raki promoka bagiye guhindura amanota kumbi tugaruke yako nino nanone nabeshye onkel wangera murari kugira ngo ndinde Sanju sinzi impamvu mbeshye kugira ngo ndinde Sanju ariko mba numva nakora buri kimwe ku bwa Sanju dore Sanju ni umuturanyi w'aka gakobwa muraho muraho mubyeyi muraho muraho ni Kaderine nanone sinzi ese Sanju ayiyumvamo gute ibyiyumviro byo kuri nge sinzi do mu gitondo kiga muri cya kigo ariko cyane gisinzi iyo kibonye muzee papa wacu aciyeho gikora siporo muzee yarenga reka reka ngiye nago ndindushye amanota yanjye wayahinduye yego musaza niba utahinduye amanota yanjye nintsindwa niho uzaba wabitinda nigiye kwibira amanota ntabwo wishimire ko ntabibwiye papa uyu ni mukuru we umva njye nta muntu ntinya uri mukuru we ni ikintu cya kigo cy'abatindi twumvishe ntabwo gihora kinatsindwa mu bintu byose ese kuki uba wumva watsinda utakoze ntabwo uzi icyo bita agaciro icyo ari cyo none agaciro ni wo kazi bivuze ngo uri Gandhi cyangwa uri Sarojini na Yido uyu nguyu ngaba yumva yatsinda atakoze kumuha icyuma ni uruzingo yirirwa mu matabi n'amayoga ni Sanju nta kino gihe papa yari akiriho umusore ni abavandimwe abiri ni Sanju na Ratani papa yakurushaga ibaba iya rubumu muyikwiye bana ba uyu ni muzee wabo ni cya Sanju cyo nta kintu gikora ni ukwiba amanota yo ku ishuri hano hari muri 35 icyo ni igihe nibwo ikigo cyacu cya model school cyatsinze kiriya kigo bita Djibouti cy'abakire inshuti zanjye nkimara gutsinda zantahanye zinteruye ku rutugu nta muntu uzabyibuka mu batuye muri no karitsiye ejo hazaba irushanwa ry'amagare mwana wanjye na Ratani amaso yose araguhanze niwe ugomba gutsinda kumbe bakiri hano mu gitondo iyo irushanwa ry'abagari ribube nijoro abafana bararaga basakuza ni bande bazatsinda Djibouti abana bararaga bafana b'abafana bisiga amarange iyo irushanwa buri buke ngo ribe barwa rutabura ba gicumbi baraho nabo basamye bogeza baksere none se ngo beshi baruvuyanga nanone rya rushanwa muza amashuri ryo ngiye ryaje wo na aksere ni rugangura ni ruki icyonzi cyangwa ngufu nta kindi muziho rugangura barakwereka
irushanwa ryaratangiye. Ibigo byahuye ikigo ry'irushanwa ritangiye kita kirwaza. Ewana ndavunitse ariko uyu mwanya wa ruwanje igikombe n'umudari byari byanje. Papa ndavunitse menye abana ndoza amarozi wowe mu bintu by'imikino urabizi mwana wafata ndakuzi. Buri giye kwangwa ri kuba wa mbere. Irushanwa rirakomeje ibigo biri guhatana. Ikigo ry'ikibagirwa ko cyavunitse ndabafana. Nayo nibagiye ko navunitse bandoza. Irushanwa rirakomeje katurore. Lajiputi komeje kuba ya mbere. Nanone Shinkara komeje kuba wa mbere umukurikiye niratani rari niratani. Ese nanone Rajputi ishuri rya Rajputi ryaba rigiye kongera kuba irya mbere. Model School ku mwanya wa gatatu. Model School ni rya shuri ry'abatindu yaza mu bafana. Ewa nabandoze ubundi uza amaroza ba muri iyi mikino abaye atari munakabaye number 1 arabisha. Nanone bagiye ku mukino gwerekanye uduti. Ibigo byinoha muri karitsiye irushanwa ry'abagaririmbanije. Rajputi College iri rikurikiye ni Xavier School. Nanone abana barahatanye cyane. Urakwereka rya shuri ry'abatindi usangaga nanone ritindi inyuma. Umugani wa Kinyarwanda uragira uti umwana w'umutindi iteka uratinda inyuma ntabwo ari njye wawuciye. Nanone ratana abaye uwa mbere n'ubwo ari umwana wo mu batindi. Aba uwa mbere ishuri ryabo ni iry'abakene. Ewa uriya mwana akabaye uwa mbere. Muze wabonye umwana wawe ramurariwe muzeyitwa ramurari. Nanone ishanwa ryo kwirukanka metero ijana munasimbuka riratangiye. Umwana ni umuhanga cyane aba uwa mbere. Gusaba ko irushanwa ry'ibintu byinshi gusimbuka guhererekanya uduti kwirukanka musimbuka ndetse akazamo n'amagare. Ewa bana garampfure ari mu kazi kiba cyaje gufana ukurikije abatsinze cyane. Hano uwa mbere araza kugaragarira muri buze gutsinda ku byerekeranye n'amarushanwa yo ku igare. Mbega kamaramaka ni irushanwa ryo ku igare. Barakwereka umwana ratani we ni ramurari yazaga kwigari uruna rwo ruvuka njye kumuha amahirwe n'imyisha musaza muvandi ubundi mwana uduhagarare mani njye umutoza dore ukuntu gikubita amagare y'abandi migeri n'urusinzi. Katurori irushanwa ryaratangiye bagiye kwiruka ibirometero 50 bagenda ku magare. Katurori bimeze bite irushanwa riratangira uri buze kugera aho twateguye akanagaruka ruwa mbere. Marushanwa aratangira basohoka muri stade bajya mu misozi bazenguruke bagaruke muri stade. Bageraga muri karitsiye abana barafana. Ewana areruya na warimo harya bakita areruya nde sinyibuka irindi zina areruya na warimo. Ni irushanwa ry'ibigo katurori irushanwa riratangiye nubuzanye filime yacu haraka gicumbi dukurikije irushanwa uko rimeze. Barakwereka abana barazamutse akase wa mbere akase n'undi umukurikiye na waramukase abona igicumbi nikavuga katurori abona abanyamakuru hakurino uru nguru rwo n'urusinzi bageze mu misozi ya Baramura. Irushanwa rirarimbanije ni ibigo kuko umva ibigo biba bihatanye bavuga ati kiriya kigo rero umwana ubundi iyo twakinnye iba ari match itikora inahumura iba ari nka Rayon na Ntuza na APR byakinnye iba ari deribi niko mu byita rya gise ntago mba mbyibuka rwa gise rugiye rumbwe ntago mba mbizi neza katuri barakwereka mbere bagombaga kuruhukira bagafata amazi yo kunywa nta kuruhuka ruko bafata amazi mukomeza irushanwa. Abajya mureba Tour du Rwanda murabizi ituru y'u Rwanda uwa mbere ni Andrews uwa gatatu ni Shinkari Marihotero muri Rajputi aho uwa kane ni Model School ni Ratani Rari Sharuma uwo ni Garam Frere njye umutoza cya kigo kikabesha katururi. Nuko tutangiye filime yacu baragiye bazenguruka mu misozi ngo ni ukuzenguruka mu misozi mukagaruka no muri ya stade mukongera mukazenguruka abantu banyuze n'ijisho bareba bimeze bite. Uwa mbere arasigara iyo rukomeye abadashoboye murasigara bashoboye tugakomeza urugendo katurore. Niyo mpamvu usanga ari uwo bita byose abandi ari ibyombo byose. Bagarutse muri stade uwa mbere ni Xavier akurikiwe n'ishuri bita Lawrence St Peters irakurikiye abakurikiye ni Rajputi bagiye kuzenguruka stade inshuro eshanu. Nanone Lawrence ni ikiyoboye muri kano kanya ni ikigo bita St Lawrence abanyeshuri ba St Lawrence bagafana Shikari Marihotero kugerageza kuba yaba depansa wo muri Rajputi bimeze bite. Nanone arenze St Peters aturori abari gufana uko Shinkara depansa hari undi mwana umuri inyuma wo muri Model School nawo muri inyuma ni Ratani Lale. Nanone asigaye turimwe kugira
batatu umwana na depansa ni babiri ishuri ry'abakire rya mbere n'ishuri ry'abakene bita model school katuri umwana ukorera ku depansa uwo mu ishuri ry'abakire akamwitambika na jiputi kitambika model school akamwitambika umwana afite umuvuduko ariko bari kumwitambika umwana wanjye mu depansa biranga mu depansa ashyiramo fitensi z'amazi ashyiramo fitensi z'amazi mu depansa ara mu depansa amwereka ikirayi icyo gikora mu ishuri ry'abakene umwana wanjye mwereka ikijumba icyo gikora mwereka umureti icyo ukora uwo mureti nawe ashyiramo fitensi ashyiramo iz'amazi bimeze bite mu depansa nta gucaho dore gara mucaho ariya magare agira fitensi yashyizemo iz'amazi uwo muri rajiputa muco ni ishuri ry'abakire ntabwo bararizi yica kuri model school ni ishuri ry'abatindi umwana ngo w'umutindi utenda iteka uratinda inyuma ariko bavuga dore ngo nanone aratinda inyuma bakamutanga dore ngo aratinda inyuma umwana w'umutindi bakamutanga rajiputa ishuri ry'abakire iryo ryabaye irya mbere papa yarababaye uruza kureba papa nyine uru ni urwana rwa bucura mu rugo muzehe rwaramuhombeye rwahombeye igihugu n'ababyeyi ubundi hari umwana ubona ukabona yahombeye igihugu n'ababyeyi usesekeye umwana mwereke ko ntari bigusa umwana ntabwo yishimye habuze gato ngo atsindira murari yagombaga gutsindira murari habuze gato umva dube hari ikintu kimwe nizera ni muzehe iteka utsinda aba ari indwanyi aba yabikoreye iryo jambo muzehe yavuze iteka utsinda yaba yibye yaba yanyuze mu yihe kata iteka utsinda ngo aba yabikoreye bakise George Tawohi Skandari ndababwira iryo jambo icyo risobanuye filime irangiye bimeze bite muzengo yizera ijambo rimwe amerihani cyangwa se amerikani namugaruye ayesha jurika muraza kumubona ni umukobwa dipaka tijol pujabedi bose ndababereka nimwitonda mugacisha make ndababereka ariko nimukomeza gusakuza ndabihorera mamike yagarutse yitwara atanu uriya tubonye batsinda ku igare muzehe aravuze ati buriya nubwo umwana wanjye ashoboye bamutsinze iteka utsinda aba yabikoreye aba ari indwanyi ariwe uzumva bwa uriya yaratwibye yatwibye amajwi yagize atya na gutya mu irushanwa runaka no kubibana by'aba yabikoreye ni uburwanyi tu muzehe nicyo avuga ati buriya iteka uwitwa uwa mbere abarenze mu yandi magambo uwitwa byose aba bikwiye kase mbabeshe ntabwo nabesha abo ni abakageze mu ruhare nuko dutangiye rock entertainment niyo ihuza amajwi n'amashusho by'ubwenge nk'ibi ukeneye kwamamaza iduka runaka cyangwa ibyo ukora ibyo ari byo byose uhamagara rock entertainment kuri nimero yanjye uhamagara rock kuko niwe byose publicity tukajya tuyibanza kuri filime ndetse video tunayifite turaza tukayigukamerera byihuse dufite ibikoresho none mbabeshe turi byose tugaruke hakunino Rajput School sirf unki shiksha ke liye mashhoor hai Rajput School ishuri ryacu ntago rizwi mu kugira amanota menshi mu gutsindisha gusa fark sirf itna hai ahubwo ishuri ryacu rirenze mu bintu bigiye bitandukanye niyo mpamvu jirika kabut hai twigisha abana bacu kuyobora mu bintu byose sportshir no muri sport iriya ngabo mubona ari nk'igikombe niyo twahawe n'abanyeshuri bacu bivuze ngo ishuri ry'abakire bibe mu masomo bibe muri siporo ry'abagari iyoboye uyu mwaka tugiye guhitamo kapiteni uzayobora uyu mwaka tumushinga inshingano zo kongera gutsindira ingabo kapiteni tumugize Shenkari Marihotara Shenkari Marihotara avayo ku magare ararinze ameze nka cya haleluya ndakeka n'igihembo cya gatatu uzagitsinda ukizane tugwa izo nshingano iyo niyo kapiteni niwe koci w'ikigo katururi abasa n'abaye bahubwo bafite umutima ukomeye ni rajiputi rajiputi nitwikoraho abayobozi ni bande ni rajiputi turanawumura ntabwo bikoraho tugaruke hakuri no kubatsinzwe rwa rundi iyo bigeze mu kurya ruhura ufite apeti widi buri itera apeti dududu rurarya cyane n'ikintu wari rwakoze sanju yego papa ibisubizo ibizamini amanota yasohotse oya ntago arasohoka ninjoro ijoro rya ese nasanze munsi y'umusego wawe harimo amanota ufite ukuntu ugenda rukeba amanota rukayashyira munsi y'umusego nta nubwo ujya wicuza kuba watsinzwe nta kintu kimushoboye ntabwo uhe agaciro abandi bantu batsinzwe ntibaryama ariko wowe dore uri kumira umira ibiryo urya wagira ngo
ruba rwatsinzwe rukarije kurusha abandi rurarwariye wid rurabara muze uranyuriye mani ku ipura yawe mani gura ipura desa musaza genda nagiye umusa rurivumbura mu kireke kigende n'igisonza kiragaruka mu rugo rwanje namara kurya kantu yabuzaho yizimiriza ona jay garuka kuri rwa rugo rw'abaturanyi muze n'umukobwa we umukobwa we Adeline ese kugendana na bari abahungu nta bakobwa mugira n'abakobwa bavuga ubusa noneho abahungu nabo bavuga ibintu by'ubwenge bari abahungu mugenda bavuga amagambo mabi bavuga slenge bavuga ngo sushona suyo kandi bari abahungu mugenda nabo bavuga ibintu by'ubwenge wa mukobwa kirakirimi muraho mwanije ikinyamakuru sasa bamwirukanye waba arashonje yanyweye urumogi arashonje ni Sanju yaje umva merezi yo kofi yanjye utanye bandakuzi ufate n'ikinyamakuru akamuze wabonye ndi gisambuza niyo kofi yanjye ndabazi yo taki yabafashe muze urwana naga rwizera nubwo ari inshuti y'umukobwa we ni rwa Sanju iwaba rwirukanye rutariye ruzano nako rwivumbuye rwanze kurya ngo rwere ku musaza ko rukaze ruza gusaba icyo kurya mu baturanyi rwari abaturanyi barya rukamira amazi muze ibiryo biramukora umusore uri gusoma ikinyamakuru igeze nk'ahaze papa tumuye ibiryo kihorere mukobwa ni inshuti ye muze yajya kunywa amazi sister banyimye ibiryo mu rugo uyu mukobwa baraziranye neza ku buryo atari wa mukobwa yakwiyemeraho abamuzi neza papa ndaje fata ibiryo ariko shyiraho n'umucuzi shyiraho igiporezo twirire akagira gutya akaza no kurya bamufashe yibamanuteho banga kwarya bamucyuri yarivumbura akaza gusangira nande n'ibindi birara bibiri arafatika boy na rake poromoka kagakobwa na gashuti kabo kaderine kakabazanira n'icyo kunywa garakera tani yego papa mwana wanjye nakugurira agakote gashya uyu munsi uraza kwakira igihembo cy'umunyeshuri mwiza mwana wa fata na kari jado poshi uze kugakenyeriraho papa kunda uyu mwana aratanira tani mu irushanwa mu rushanwa bari umuhanga mu ishuri bari umuhanga ariko rurarwo ni urugo rigirwe rwa runwa matabi rwaramunaniye dore nguru gakote bakugure ni keza ratani wangurije 50 urashaka kugura ibitabo urayama ntabwo uyama uya ntayo ngo kirarakara wabonye bamugurira ikote rishya bakamuhana rija de poche ngiye nta kintu bama naragowe buri munsi bimba ngiye papa nta kintu ama reba inkweto yampengamiyeho imeze nk'iyo muri sansi wirirwa uhiga akazajya ku depozi ikamuhengamiraho nta kazi abona nzakora iki Sanju ukeneye amafaranga nkugurize na gakobwa bigana kitwa Adeline ufite amafaranga angurije nka 40 cyangwa 50 wabo nkoreye umuti umusa nuko kiba kivuga kubera n'ibitabo wabo nkoreye umuti umusa kandi ahubwira n'umukecuru kigurye ufatirana umukobwa bitewe n'uko ubona gufitiye amarangamutima umugati asize arawufata kamukenyerereho nanone umuhati wa koci wacu uramurari ntago ari ugupfa ubusa ikigo cyacu cyabaye icya kabiri ndetse baramushimira mu irushanwa ry'amagare bashimira uwabaye uwa kabiri iki kigo nubwo ari icy'abakene kiba cyagerageje kuko ababarusha gusa ni ikigo cy'abakire barenze aricyo rajiputi yogarapfurere bemeza umusa kiracyo cyabaye igifana cyemeye kuba igifana uyu mwaka wa nyuma ratani byibura uyu mwaka uzatubera uwa mbere nzagerageza uko nshoboye ni ratani bamuha amashyini bagenzi be ni ikigo cy'abana b'abakene barakwereka ibyo byarangiraga abana bamaze kwiga bazaga muri kasiporo ni cya kigo cy'abakene bacyita ngo ni model school model school ndabyita uko mbishaka ndacyita icyutu modo abana bazaga kwitoza bimeze bite bazaga mu myitozo barebe ko byibura umwaka utaha n'ubwo umwaka batsinzwe utabaza azana igikombe bare zabo zikoze mu biti iz'ibigo by'abaturanyi by'abakire ni bare zikoze mu byuma iki ni cyo kigo cy'abakene cyari kiri muri ikaritsiye ibindi bigo ngo ni iby'abakire batanikoraho banahumura
Ahandu sangwe ngo kina kigo kigaho umwana wa Rocky none se mbizire nimba byaraciyemo abana banje akabari ho biga ntago nabizira umurana yabona bari muri sport gakwepa raki promoka gakwepa narafata gakwepa tujye kurya kano na yakarashika derinike kwepa twirira kano dubaje kurya kano turya kano mwana umusa hizo wizi sha mwana Ahubwo bakajya guhana imirongo nk'abaraperi babigize abaraperi b'ikigo bigize abaraperi b'ikigo yo niga yo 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 babigize abaraperi n'abahanzi b'ikigo nta mwanya bafite wo kwiga nibirara bine byigize ibihanzi by'ikigo nge twe dukora hip hop mwana hip hop niza dutunga cyo cy'abakire baba bafite abakocho batoze buri kanya bari muri sport bari muri gym bakora ibaba bareba ko baza abambere bakora igihaha mu gihe kiriya kigo cy'abakene bameze nk'abatazi icyo bashaka ngo kiriya kigo cy'abakene ngabana bahiganga indoto babaga bafite ngo n'ugutereta ikigo cy'abana babakire wumva izo ndoto ukuntu ari amafuti bana mwiga mu bigo muziko iwanyu batihaye umva indoto mu mufite uyu watwara igare kubera urumogi akanarihagaro yiwana mwambonye se uje abandi batwara igare ari sport bazi cyo bashaka bari gukora iki ha bano batwara igare bameze nk'abari muri picnic baje kwishimisha we nawe nururara ikisikise nawe niga yo Jemba nari yena kanu kanjuri ya bari yari ya kanu tumureke mwambonye twibundi dukora umuti Uri yemera Katurore Bemeze bite Babanwe urumogi nimba ari ndenge w'igisenyu ruba ndenge burarya kanu We na babu Sibyo nuko nabatuje bacecetse uzareba abantu baba bahaza kanu kuno babatuje bacecetse Na kuno ndenge na babu baba batuje kuri batari ya kanu Jo byigize ibihanze by'ikigo Twe dukora hip hop Izadukorera umuti niyo tutakwiga ibi bigoryi Umva mureke uyu mukubita gakobwa na ko kadrine nimba bagaye biki Katruri Babanyeshuri muri bya bigo bikaze iyo bamaze gukora sport banize neza baza kwikubita imibavu bagafata rinete bakikoraho rikaka agakweto bakagakoraho ubundi bakajya kurya isi bagafata moto bakajya kurya isi bakajya mu byoki mu kaskos ubundi regari ibintu byuzuzanya na iyo bari kurya isi babyina iyo bari kubyina nk'abantu bafite amafaranga n'abantu bo mu bakire bafite amafaranga baje kuyaserebramo baba byina barya isi bya bigoryi byo mu bakinesha bafite inkwi barya ibihiye sha ubwo ko imana yaduhoye iki abafite ibihiye barya inkwi ubwo aba yavugishijwe nyine abo mu gikoma cya avoka sha byo bikaza gufana we wapi buriya mukobwa nta nubwo nabwemera njye sinikoraho wapi arashika mbi gusa Ni Sanju ndetse na Rafati na Lucky Promoka na Derine babirirwa birira isi baserebura gusa nta kandi kazi bashinzwe bimeze bite mwana umuziki uzatugaburira niga ni nk'ababana nyine banze kwiga bavuga ati ubuhanzi buzatugaburira ariko umuhanzi utarize nabyo ni ikibazo imana uyifatanya n'amashuri noneho ukayita ubasaka neza ukabiba abafite moto zabo iyo banyuzeho barabagurisha ariko umwana kuki twavutse turi abatini rugira amahane mwana tukaruke yakora ino gusa mukuru we iwabo bafite agakantine abana b'abakire niho baza kunywera iwabo bafite agakantine gaciriritse reba biriya byana byo muri Xavier School biba birya nk'aho ari inkende uyu nguyu aza guseriva abana bigana
we duwe sanduwe churanyu mfanezu ya karibu kunu mkurewa msuzu gura rugo na agurugu ikora ho iwawa ni mbawachena yako na agurugu ikora ho doti iso zana sanju ngori ramatabiri wapi njenza ni ramatibi gori jitu kuigamu mnya akimge wapi mkuru wa chishimache mkuru wa chishimache ya kichingichi nago cha korela abanu wigana wapi abanu tukigamu mnya akimge sinajgo na aba serifa wako wa serifa na apu banu wabonu tkuchi kanjegu terita ni hibiko bibiri kaniko dek trae mara Ere bikigori ngo kigiye gutirita. Ai. Bite. So, what should I order for you? Rata nari nyikubwira ba muri jasine. Waje tugasangira. Ndakwiyamye twazanye. Hey guys. Ngira dusangire. Ndakwiyamye ariko nge nsangira nawe twazanye. Kigori baragikatiye. Baramukati. Oya babireba byose yicire mu gakantine kwiwabo ntacyo bari gukora. Wariyemera abayumva ntakintu yakora. Muretse uzure bukuntu ngiye Shankari nkora akazi kose na mukobwa na atleta ngo yange ni rwa Shankari icyuki yibite I know amakuru ndakuzi nenda utakuzi champion wo mu bigo by'amashuri wakoze hit abakobwa bakunda umuntu wakoze hit by the way this is my friend Rupa uyu ni inshuti yange yitwa Rupa turakuzi na turakwemera usikumeze nka Rokina usibye koroka iwe karashika nta nubwo yayisuhuza nta nubwo roka iwe yikoraho nta n'ikintu avugana na karashika roka wakoze hit namaze mvugana namwe iki uyu atangira kubasengera umva uyu musore nane umunyeshuri yigana nabo umva baserifu ya kabari yabona mukuru abamusuzugura namuginga ari yemera it's so romantic isn't it When we last time went over there abagurira icyo kunywa uyu musore ratana ikicisha bugufi ni mukuru wa Sanju Bego gutuza na bufant ukibagirwa straws imiheha boy jism bada hai akal choti kira kigori gifite ubwenge nk'ubw'umwana yakumva mukuru bari kumutuka gusa mukuru wacishije make ku buryo yemera agaseriva buriya bibiliya iragira iti uwicisha bugufi bano bamusubira mu kanwa nako kwishyira hejuru bibanziriza kugwa mfunga umunwa mwabajinga ngo umuntu ari gutereka bimusubira mu kanwa buretse ariko birengagize wibakubita yataye umutwe barakaye wibakubita bibagirwe uyu arababara arabibona abonye ko ari ibigo bibiri bihanganye ni Xavier ni ibigo by'abana b'abakire arabibona bose bari gupfa umukobwa uyu ni Shankari ari kumwe n'abakobwa bayiyemeye afata ubunyobwa arabumira ashyira mu gapapuro ni ikirara mu iduka ry'iwabo agakubita umukobwa ku itama arirengagiza uyu kure abona bari kurya ubunyobwa niba ari aba bamuteye kuko niba duhanganiye umukobwa avayo kigoryi utu umukobwa turi kumwe b'abahungu baba bashaka kwigaragaza imbere y'abakobwa ngo bagaragaze ko barenze yabona ari kumwe n'icyo wa kigoryi ukoze ibiki bareke barwane bose bakaraga ifiriti si imineti iwabo babyuka babaha n'ibintu by'ibifovanye bikavamo igikoma ibigo bibiri bitangira kurwana birwanira muri kantine y'iwabo imirwano iratangira katurore uyitangije ni cya kigoryi Sanju icyo nta kintu kiba cyitayo ni urugoryi intambara irakomeza utangira kubatera amagi ya papa amagi yo mu iduka rure y'abatera muri karesitora k'iwabo habaye akavuyo musa no kubitujyaho muri la jiputi aho ijyaho muri la jiputi n'indu ne yigi mu rwanda mu karesitora k'iwabo rwo ni urusozi nta kintu rwitayo batera igi mwana batera umusa uretse nire champion akubita igi wa wundi bemera cyane arihisha une igi ni iki kigoryi kiri guseka uyu ni indwanyi bamwemera niwe ujya uwa mbere Shankari aza ku kigoryi arakubita kubita ni nyina umwoshya uyu we kubateranya ari ibyana byiga mu bigo by'abakire abona biryoshye cyane mu rwanda nababwira iki n'ubundi wanjye babyuka babavangira ibintu by'ibifu bikavamo igikoma iduka bararisenye doka bararisenye muze havayo ibi byabaye gute kigoryi siyo bitangije mbabarira winteza muze neza musaza abaturuka muri kigo bita Xavier barwanye nabo muri la jiputi batwangiriza ibintu byacu tujye kubarega bidatinze baje kurega abanyeshuri bangije ibintu kugira ngo ikigo cyishyure bano bari abana b'abakire ku buryo bavuna intebe igura 500 mukabishyuza intebe y'ihumbi 500 baje kubarika Shankari ikoreshika kapiteni wa college yacu cyagirwa isoni ufite ryo kurya kurwanira mu gakantine gaciriritse amakusa n'ayanjye mubare ntibizongere mwe
mwese ndaberukanye bye mbahagaritse baba kubise weekend batugiriye tumsaka hotere bajaraban mwese mugiye kujya muguma mu macumbi yanyu ho murara mpaka ibyumweru bibiri bishize baba haye weekend y'ibyumweru bibiri mubyita weekend bano baje kubarega eh munatwishyure eh turabishyura biba ari byana by'abakiriyo byarwaniye mu iduka birakwishyura tugeruke yakunino ayo turukaya Sancho rekera gucuranga wana kewa iki bazubuke bransa bransa baro ah wavuganye na directeur wa Jipoti ah yewe ah da ko bengrane ngongere mujye kubareganye wari ufite ishara ariko ryiki wabona wari wafuye abanyeshuri biga muri Jipoti bitewe nuko baterita abakobwa bo muri Queen's College mfango mbwire gwa Sancho pyaretona mvande ese lagi yose deka ukobwo ushobora kuba yanyemeza ngiye nkamukunda ntagara kandagira kuri iyi si ntanubwo aravuka ngiye ntago nikoraho uwo ni Sancho arabwira mukuru ratani Sancho rari arabwira ratani rari akukanye barakoreka muri cya kigo kigamo abakobwa gusa ngabakobwa bahogosha ibigo by'abahungu biri hafi hano kitwa Queen's College hari uwaje n'umukobwa utikoraho wamaze Shkwitu, shkwiti, nchingu, nchingu Nuko waba mbuga wakobuga Aho Kone Kana wakobuga kashasha nakai Takibiriwe baby Wala nakai nakumu bachire njini Wabu bara kanjishi kubera mafaranga njini Na agatis Haku nino Bara kwerika Kurikaga santi raba nyeshuri bigo byose bihura Bari kubijina bana wabachire Uyari kuri juu mnyobuga mga senga Nare bana wabachire Bikaraga kumagare Abana wabachire bakaraga mafiriti kumagare No kuri skete Wari kuri juu mnyobuga abana batwaye mu modoka sha abatunga n'abadudubiza France njemeze nka poli ndi gusoma no gusoma hobe byananiye uya bayice hano agiye kubona bana mukuru yari umukobwa ari guhakeya ariko garamfurere garamfu bana ari mu kazi kose mu mizimu tabona garamfurere riba garamfurere ukuntu yaciye bugufi yabaye imbwa bakiro bagiye kubona bona cyakigo cy'abakobwa biza nacyo kisukiye muri ako gasantiri na gasantiri kigo ibigo byose bihuriramo arafa tugendera ki barakurikira bwo chakle bishake duye miliki shake ebyiri arafa ati ndawavayo ni ntore ah muraho muraho amakuru yanyu we muri bande banyi taraki bagaburiye muri deri mu isoko kigoryi tugiye twa turi gusangira snacks ntago nyibuka je nitwa Rina ntago nitwa Tina oh nakwitiranije Tina baguha gakinkishure kandi rakina amafaranga bafite we na Rafati buri ababeshya natsera bikubita mwa bigoryi mwera ke mubeshya abantu oya bari gufana we yibereye hirya bona udashoboye buriya iyo ushaje usigaho niyo udashoboye usigaho wabona atajya kwiteza bari abakobwa mu kigo cy'abakire nta dufaranga ifite ibigoryi bizamo mugihinga aradukubise wagira ngo adukuyeho uruhu barakwereka muduka wa mukobwa mushyashya waje ku kigo bita Queen's College nimba uri mushya mu kigo waje nka guherekeza na gakobwa gashya kaje kubwira umukobwa mushya mu kigo waje nka guherekeza bari abahungu bona bambaye ubururu nabo muri Jipoti baturuka mu miryango y'abakire nabari bo muri Xavier School nabo ni imiryango y'abakire naho se bariya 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 ni abashonji baturuka mu kigo bita Model School ni ikigo cy'abatinde naho tubita umwanda tubita baza zenge baza zenge ntabwo ubona ko abashonje n'inzara ibagaragaraho bameze nk'imbwebwe zishonje cya kigo cy'abakene abakobwa baca n'amazi ngo abasore bahiga ngo inzara ibagaragaraho niyo bari kugenda niyo bari kwiga inzara ubuyi babonaho kanaja sasa uyu kureba yabonye icyuki yabonye icyuki arumirwa yewe ga yewe ga kanopi wakawe ibigo byose byabonye icyuki gishya mwana uriya mwana ntabwo yikoraho aranahumura ibigo byose byarumiwe yewe ga yewe ga ni bya abanyeshuri byarigize ibirara binywa matabi njenywa kadani hiri n'ubukobwa bw'iminsi niko bwigize bw'umunyeshuri ngo njye ntawe itaba ariko ngerageza kadani hiri ibuzo ariko bapi ngo njye ntawe itaba ariko nywa kadani hiri ngo ubwo ngo ni umusirimu cyane n'ubukobwa bw'iyi minsi bw'ubwana buto bufite bwa 10 na ariko ngo kugira ngo bugaragare nk'aho ari ubujama ngo njye ngo nywa squichi ngo wancakiye squichi squichi ni bica ariko
sinzi ibintu baba buvuga n'ibyongereza bibi gusa kandi ubwo ngo bugerageza kuvuga icyongereza ngo bugaragare nk'ubusirimu bukavuga amafuti nkabwihorera iyo buri kuganira n'abana banje uko nge ndo umupapa umva uri uje rero bamwita Marihotara Shinkari Marihotara papa afite uruganda bita JK Marihotara rukora ibyuma ndabona nta cyuki gihara bani babana babakire babashe gushaka ibyuki nta kana twacyura nta tsindo ryari twatsindira wapi ese wandi byagenze gute namuhaye akabizu gusa akabizu kaba kabaye rikarashika umva kiriya cyuki gishya ni icyahe ewe gakanopi Lakaria mumisi rero menye ari mushya nago tumuzi. Bari muri Queens College kero sana bati. Uri bari kumwitwa Rukisana yiga muri Queens College. Eh. Bano bafite amafaranga amanura internet kubwibone wambonye se ninje gangster wina. Nanje ninje misi wina. Yakwemeye je gukora umuti nusebye igitsina gabo muri rusange kange gukora umuti sinasebye abahungu. Ajye gukora umuti ewa nago nasebye igitsina gabo kigoryi kigiye kumuhiga babande bo mu gikoko cy'abakende bari cyo mu batindi bari gufana Rukisana makuru ranzi sinari nzi gutanzi umustari nkawe champion uranzi yewe bari shi Devika uyu bamwita Devika ni mushyashya muraho Devika yigira nk'atamuzi amakuru Devika tangira kuvugira urabona abundi ninge kimomi naha ndi byose bano barafuha Baro dusoke dusoke tujye kunywa kantu tugende nkugurire ka bererisha bukene bwose n'inyoto wagiriye muri Kigali nyikumari hey tugende amushyira kuri moto abafite Suzuki baturyanye umwana baturyanye umwana niko ibindi birashya abafite Suzuki nababwira iki uraseka iki kira kigo gishinkari gifatiranye umukobwa udafite icyazi mushyashya kigiye kumubeshya Nogiye kibazo Sanju ejo nawe uzamutwara umusobanurire ko bagiye kumubeshya Barona abana bo mu kigo cy'abakene baba bari kureba abana bo mu bakiri ubuzima babayeho uburyo bateretamo ibyuki bo nyine babona nyine baragowe tu barakwereka nanone bwacaga abana bakora siporo bakoraga siporo bakiga kugira barebe ninde watsinda kurusha abandi uko abandi bakora siporo iyo bari kurya shikarete n'urugo ryiruraho n'urusani Yari muri sporo bamwe muri rachuputi bagira gutyo bakabinjiranamo bafite n'amagare meza cyane y'amagare usanga igare rihagaze vewiti abandi bafite bwa bugare bwa muserebende bumwe butwara abantu nabwo bushaje birabigoryi bafite amagare meza bafite ukuntu baza bakabadepansa atari uko babarusha wenda umwitozo ahubwo barusha amagare meza ariko birabigoryi biturusha amagare meza ntabwo biturusha ubuhanga njya numva ari n'abasobanuzi uvuga ruke nuko afite mikoro nziza na studio nziza ntagaruka turusha gusobanura barabeshya barabeshya barabashuka ndi byose acha ni biki none niba ugiye kubigira ikibazo kuba tuba depanshije turi hano kwitoza murakora iki hano none bano niba ushaka gutoza ngo bazatsinde zino nzingo dore amaboko wagira ngo ni imifupa yakaba baramuzehe cyane byo mukire beje kumumenyera no kumukiniraho vagisaza namamvu yo kurakara birazwi hano muri ikaritsini nge champion yo gutwara amagare nta wanye nanjye hano wansinda uyu mwaka nzongerana na gutsinde murebe nk'ibigoryi wakigoryi ugera nakagira umujinya bayazi n'akantu kuparika ngo ubite babiloni babiloni itaryo n'akantu ikwiyemera hiti ni rwa rugoryi ruba rwahaza akantu rwa Amerikani arwana wijya wumvira so bitihise nzagutimbura ariko mwandikwe nk'ica umuntu nako mumfate nk'ica umuntu niko rwo ruvuga mumfate nk'ica umuntu kugira umushinya mwandike imana njye no kurya kana ni stress rero ciao bageze mu rugo kumwe na mukuru we mukuru araruzi rugira umujinya ni rumuna rwa Sanju mukuru yitwa Ratani onkeri yarabazaniye ibiryo ni kumwe abaturanyi bagira gutya yaramuzaniye igiporezo ni umuturanyi ni wa mukobwa Sanju ngo ibiryo nzanye njye barabakinga sinzababarira byibagirwe wani byabaye wibarakarira ariko menye ubatinya garamfure batutse papa uraceceka nimba nta mbaraga ugira nimba uri inyama yarwo ntago mbatinya nta muntu ninya none kuki wacecetse
kurwana cyangwa urugomo ntacyo bikemura. Sanju tigeretse. Sanju. Hamwe n'ibyo bitari byavuga n'ukuri. Nimba barwanye babashote mwaguma ko kubita. Abiri bane ngo turwane. Ubutaho babariye kubera papa ngiye sinzababarira muze yaramwumva. Niko warwana we. Ndi magatatu. Buri cyufuka ubukorye. He? Shekare patamizaga. Shinkari. Oscar man. Ni ikigo gifite ubwibone afite imico mibi ariko ratana zamutsinda. Nahisemo kujya kugurira umwana wanjye nange igare rivuye mu mahanga kugira ngo ndebe ko umwana wanjye azatsinda uyu mwaka. Papa igare rivuye hanze rirahinda. Umwana wanjye ngiye kubika udufaranga ndukoteze niba ngombwa nzanaguza ariko ndebe ko uyu mwaka wazatsinda kiriya kigo bita Shinkari ukaba uwa mbere umukino w'amagare. Katurore. Muze. Muzea chao Yabayu mfuhena achikubaba mngitayo ni ichigori jichira akara achimwe bitabi Barakweli muricha achiko chigama bakobwa gusa Chigamika tani Hehehe shawondi ni mkona nebje muri inbox ya Yimbuga ngora nyambaga ngoresha nsanga Inbox yimbuga ngora nyambaga ngoresha Haba inga dorutkwa arizibigo Jigama bakobwa gusa Kukona wanyari haba kobuga barara Inbox za njikande si Narafatu yukoresha sinje yukoresha Bari hakunino Muzere hakuna atangiye kubika udufaranga rero kazagurira umwana we akagare. Yego yagarura banki ya magara. Umwana wafata iki gihumbi gende ukibitse kuri banki. Kanama yihamwe. Muzere acha urwanyo iyo uri kubona Muzere urakora cyane papa ndakora cyane ninge mwana ufite. Muzere yagenda reka reka rukorera kujisho abana banza niri ntore. Rwo rukorera kujisho. Abasaza bagenzi barwo bavuye raki na rafati byabisinzi Sanju wacha mwana musa fata intoro utazabimbwa fata leta base selectione ni kitabi buriya rya intoro ryanditseho niko baryita uzare bikugapaki umusa shiraho leta base selectione ni tabi ryahiswemo nako kanya ruwaje ni wa mukobwa mukuru wakunda ewe ga yewe ga mukuru ahita bwanuka muraho muraho hari cyo kenenye n'uyu mugati Mugati mwicare mwicare tububazane mukuru akunda kano gakobwa metali na lega abi reka nje kugutekera umugati mushye petit frère Sanju njya kuri banke njenge gutekera umuntu umugati oya waretse se ukajya kuri banke akaba ari nje umutekera umugati karupana wakigoryo reka nje kumutekera umugati sawa reka nguhe inama rero garamfuri nkwigishe gutereta genda chapi market papi genda mu akabizo kuhita mu kigoryo Basaza mureka tugende hano hano harashyushye Karamfuri gutereta muraho mabukwe muraho kazana wacu muraho kikigoryi cyo kimuteza abantu areka ngukorera umugati Sasa umukobwa we bafite garage buryo buri munsi bafite imodoka imwe zibazanditseho ngo nizo gusuzuma bareba imodoka zimeze gute ngo ni garage ese Ah, imodoka ni ya wadia uyu mukobwa bamwita Derine wo bafite akagaraje sasa buri munsi imodoka bamaze kuyikora ajya kuyisuzuma rero ko imodoka imeze neza ayishyire nyirayo umva reka njye kugura akantu ariko konzi imbehe nubwo nta mukanda mfite iyi modoka ikaba irimo ibitoro reka nyibe imodoka kirayitije wana yuzuye ibitoro iki kimodoka ku mugani wa Gorowari arayitsindira karashe imodoka y'umukiriya muyijyanye imodoka barayibye aca kuri bya byana byo mu mbyeyi imbwa imbwa roshiye jean mari na bonfils babanyuze jean mari na bonfils murababonye abaca kugera no bantu bakobwa batatu subira inyuma abakobwa ni batatu natwe turi batatu neza neza rero tugiye gukora umuti reka duteretesha imodoka itari yacu nka biriya no stress nyamutiza imodoka akajya kuziteretesha simubizi rata bagenda ugura itabi genda ugura itabi tugende tunywa itabi babone ko turi abasirimu abana b'iyi minsi babyeyi reka mbabwire banywa ubutabi bagira ngo bagaragare nk'abantu bari kuru bakanywa ibimogi bagira ngo bemeze bagenzi babo bagaragare ko ari kuru ariko biriya bintu ni bibi cyane uyatuma na kiriya urabizi ntago tere turi kumwe n'abagingo uri kumwe na rafati na raki ngiye gutereta uwo umwe imodoka arayiba wenyine umugingano mwana natura buri joro atura buri joro ngiye gutereta wenyine cyane kumbe barakwereka ka gakobwa keza bakita Devika gashasha kaje mu kigo bita Queen's College uyu yari mu nzira agenda n'imodoka yabonye icyuki
yewe ga yege mwamanye rifuti itere inda ki nawe ukina biri kugira bacu ndundakarire imodoka y'ishuri yansize bagiye kare nagize ikibazo wamaye rifuti ah none se kare nge mukire winahangwe no ngwe rifuti arifuti umwana wo mu gikoma cyavuka ubundi ni nge musori naha bandi barabeshya bandi nibyombo byose bameze nka dabo kwa bobo nitwa Devik nanjye nitwa Sanjay baranzina wiga muri Rajputi oya niga muri Xavier dore ngara mubesha ngo yiga mu kigo cyo kire cyitwa Xavier yabeshe umukobwa ko yiga muri Xavier biri cyabe no byo kwirarira kumba uyu musore ari hakuneho ni Shinkal Shinkal afitanye gahunda na kagakobwa ka Devika kumbe bisi yagomba kuzana Devika ya musize Devika yasabye lifti imite Shinka turakwemera inaha uranshaka ese undi nari ntegereje yabuze udahari giti n'ikimugwiriye izire ngo ukore makazi urakoze kuma lift Devika es gari mikare waretse nka gusohokana nka kugurira gakao uzakangurira ubutahara umuntu tugiye guhura umukobwa ajya kwiruka agiye gura na Shinkari nika yakobwa gashasha abafite mwibarije bihiye ukobwa yaje akurino asanga abakobwa bagenzi be biganaho babazanye gukina sherereka nje kumureba mu gashyamba buriya ni hari ewane kicyukika nkiri ginyomeko naganchika akurikira icyuki yiga mu kigo cy'abakene yati yakamodoka arumva ari byose uko yati imodoka bakobwa bina abahungu bamenye ko mukundi imodoka wagira ngo mwonseresa mwonse sanse yasanze umusore yaraje kureba ari kumwe n'undi aha uyu yaraje kureba Shinkari yasanze ari gutereta undi mukobwa Shinkari ni umwese yudahara yitafata undi mbega umuhungu w'umwese ameze nka nshuti Josefu uyu nawe namufutanye igihanga ni wari warambeshya cawo uyu nawe arabibona reka ngende uriya niwe mushyashya uri kuri topu uru ruvayo ruhita ruza hakuri ino modoka ndabibonye umukobwa asanzwe yaragiye kureba ari kumuca inyuma reka nigire nkaho ntacyabaye Hi. Bite. Oh, hi. Bite. Nanike bandi kuke. Wigeze kumbwira ngo tugende ngurira gakawa. Eh, harya nabivuze. Ah, tugende nka kugurira. None se ke ibintu biriho. Ruriyemera. Nurwo mu bakene. Devika, Devika witsiga. Runo rwo rubanza guparika mu rumwemereho. Ariko hari aha ko hari agahungu ndi kubona kari guhamagara kiruka nk'agasazi. Vora so yari guhamagara. Devika banze nyumve kana gahungu se gashaka riyemera yigize nkaho byose ari byose twari imodoka akanye twari no se umukanda ko twawukoreye tutawuguze umujinga mwana amaze kwigira umunyabwenge twibona imodoka adute mu nzira mana umusazo narafata ari kumwe nande na Raki ntabwo nabyihanganira abacaho abasa urebe munyine rediro munyine muraho mubyeyi nyakubaha muraho baturage bina abwo gonda ni pe nta muntu utakuzi nyakubahwa uri inka nyagasani muri iki giturage cyacu turakwemera cyane mufite ikibiriti mucanire sheri wanjye sasa yaje farika kubasinzi bene data buri abarara bafite ukuntu buzuzanya bagakinira na diyo yaraje farika kubarara bagenzi be abarara nabo soko umukina umukire winaha turakuzi turakwemera mubyeyi winaha eh n'abasinzi baraziranye ah ntago nari mbazi n'ubwami aka karima nabahaye kameze gate numvishe ngo kari akarima ni kari gutanga umusaruro bose rwose imvura ntiri kugwa neza nta mafaranga dufite ubukene amufata amafaranga ayaha abasinzi murayansubiza ariko mukanya ku mutima mbega umusore ufite amafaranga duhuye amufata utwo dufaranga murakoze murakumbuye amafaranga muhaye n'aya verisuma yari kuverisa se ikigoryi tugikoreye umuti jamarari na bonfisi cyangwa yahita avuga ngo turamu je iryo niryo jambo ryasoza je gusa tumukoreye umuti je niryo ryasoza ya masidesi yanjye yakize yaje guparika kwara papa wariye benzi yanjye ni gute itarakira yaje guparika kuri rya garaje ry'agakobwa baziranye kugira yemere ku mukobwa kuva hari igisambo cy'ibyo imodoka yacu yenda gusa nk'iyo nayo yasaga icyatsi yagasana inyengasi igihugu cyacu kimaze kuba iki Devika nanga ibisambo yaje kwiyemera yaje kwa Adeline kugira ngo Adeline amukine ko afite na kandi none se ufite na benzi wari waje gukoresha se nkubeshye
umujinga ari gutereta yitwaje akamodoka na mutisha arangije sokana umwana hehe iwabo grand friend ndaburize ntago nkuraburize ndaburize asokana icyuki muri mu gakantine kiwabo hano hano nubwo haciriritse ari hatari kubagira ako kunywa karyoha icarana hano nubwo haciriritse kumbe ni iwabo ntago iri kumujyana hano batamuzi uko bari kumwishyuza Garampfu ntundaburize fatameni ninje mukire wina servation serviette ngwino hano hamagara serviette Garampfu rere yakuburaburiza zano dukombe tubiri twikawa umva some pastries with french fries umukobwa yatumye nkugiye gufungura restaurant unzanire inkoko unzanire ifi unzanire dendo arabakobwa ujyana hano wabasohokanye bagatumiza ukagira ngo inzara yose bagiriye Kigali bazikari wowe ugiye kuyibamara Wesa musonyo kwa ifi dendo ipusi ibintu byose gatuma akagira natuma kirida. Hari umukobwa musohokana ukagira isona gatumiza icyo kuri ukavuga tuyi mukobwa inzara yagiriye Kigali. Asikwe huye na Messi ugiye kuyimumara. Umva. Dore bya bigoryo uhaye amafaranga kare. Kumbe ni ibigoryo bigenze ibyo byibikene nka we. Ngambwe mwindaburize. Nabyo biravuga ati reka tumukore makaza ajyanga kugura byeri yo turi twenyine azigura iyo hari ibyuki. Ameze nka kreti no kugura byeri yo hari ibyuki. Garampfu ya mafaranga ari waduhaye. Inzarira twishe bayise bayatwibagura kantu. Ingo biri rero. Bino bigoryi nabyo mu biserifu kigoryi kiri gusa ari amafaranga nindo yishyura. Urakoze nyakubaho ibigoryi byaje kumukura makaza. Serviette zani cyo kunywana ari. Cicika. Boko arabyimba ariko davika wajano ngo dusangira ikawa cyangwa ari umuntu washaka gutera ishyari ngo tumafuha umurakaze none se shinkaru uramuzi yego uyu munsi yakwise Sydney namwumvaga Ejoise numvise Shenkara ari kukuvuga kubwira inshuti ze yaravuze ngo kamurana bimurana arica byamutwaye igihe kugira ngo abagereho ngo ariko kaweho ka defika ngo ni iminota mike akaba yamaze gukora akazi akagukoramo akazi arabeshya atangira kumuteranya bica none se yiga muri Queen's College none se uwo kamurana bimura we nabahe bica mirana bimura bigaga muri Sitaramu College ariko ntibakihiga kubera iki barabeshya ubu bakobwa Shinkari yarababeshyuriye wari uri kugutereta uzi ibintu yabakoreye bimbwire uzi ibintu Shinkari yabakoreye nibyo yari ari gupanga kugukorera bano barareba abo bakobwa yabagize atya nyagasani we arangije indara yihakana avuga ko mu muryango we wabona sekuru atateraga inda yabateye inda abakobwa babwiye ngo izo nda zifashe arababwira ati na sekuru ntiyateraga inda ngo na se ntiyateraga inda Shinkari nubwo buryo akoramo nawe yashaka kugutera inda kandi ni boyiro urabizi umujinga ngomba kumwihoreraho gute urafasha kwihorera yego fasha natwe tujye kwihorera kuri Shinkari mbega ikigoryi Mbese nzaguhamagare kuri nimero yo ku cya kigo wambwiye cy'abakire cyitwa Xavier yego Oya kuri kiriya kigo hariya ibigoryi byinshi twitiranwa Uzamuhamagare kuri 0202 amuha nimero y'iwabo sawa kanguherekeze Anatana bafite umva fakture tunywereye muyishyire muri kaga kayikanje muzakazane tubishyure kumbe na Anatana bafite Garampfu rero avaye ijugunya karake hanze fati wambwa we sohoka yari yaje guterita tugaruke muri cya kigo Queen's College kamera ko yakuva ko ahora na Shenkari gasigaye kagenda kameze nk'akari kugenda mu kirere ni bwa bukobwa bwiga muri Queen's College nimba Shenkari kameze ibyo bamuvuzeho ese Sanju uvuga ni uwawe uri kugutereta Roxana uzi Sanju ugiye gufatanya twabaye inshuti kugira ngo twihorere kuri Shinkari none Sanju ntawe ari we ibaze umuhungu uhura na bagenzi bakabaha amafaranga 200 ariko babakene Sanju twamukuye ibyinyo yaduhaye de Sanju yampaye ijana mwa bigoryi mwe ndayisubije man narindi gutereta mwankoreye umuti naya papa ndayamusubiza ibaze iyo tubwira defika ukuri mujye gahunda yo tigani mujye gashekare balagara soleria
Ora mukobwa sinashaka kuba incuti nawe ariko ubwo ashaka kwiyora kuri Shinkari turaza kubikora turi horera. Barakwereka Ratani. Wa mukobwa akunda agiye kubona ura mukobwa akunda ataye agapapuro yarabibona. Namukuru arebona ko umukobwa akunda ataye agapapuro yarabibona ko ataye agapapuro uyeragatora agakenyereraho. Garamfure umukobwa akunda ataye agapapuro ndagatoye. Teti frango agapapuro sharataye. Bazana amasahani abiri ya samosa. Agapapuro ataye kureba agapapuro kariho ubusa. Garamfurere kabonye ntora agapapuro kashiriwe wahitamo tuburira n'ururara ruzana agapapuro sheri wa mukuru wataye ruza kukandikaho ruhindura umukono sheri wanjye Ratani rwigira nk'aho uriya mukobwa rwandikira Ratani. Ratani dore ngarataha Petit Frere nabonye atoragura agapapuro sheri wanjye yataye wabona sheri yari yanzirikanye yandanyandikiye akantu yasanze iri kurya imineke musa bimeze bite VIP niga VIP niga Garam Frere abashaka kuri urugero rwiza kihagararaho karipana nkunda yataye karipana yataye agapapuro kuki utakamushubije nabonye izina ryanjye waribonye kari agapapuro kugira ngo nkaguhe sheri wawe yataye urama amafaranga 20 cyangwa 10 nkugabanyiriza nta n'atanu nago sawa nyine byihore nabonye izina ryawe gusa yari yakwandikiye nigende nuco umva Petit Frere ni garamfu agapapuro ubwo hari izina ryanjye uriya mukobwa rero fata icumu pfushe cumi reka mpfushe ariko rifate nk'impano ya divari ntugire ngo ni agapapuro nashakaga gahenda agapapuro sheri wawe yakwandikiye fata shanta arisubira gasome wabona ari mu butumwa bwawe bwihutirwa garamfure aba yigeze nk'aho atashaka kwerekana ko akunda uriya mukobwa ahita ufata agapapuro wenge cyafite cya Petit Frere kigiye sheri wanjye Ratani ni rwa Petit Frere rwa byanditse sinzi ibiri kumbaho mu iyi minsi buri munsi ndakurota iyo ndyamye uyu niwe wabyanditse uyu munsi nijoro hari ikirori cya divari abahungu n'abakobwa baraza kuba bahuriye mu gasantere ndaza kuza mfite akarabyo k'iroza nawe nuzi ugafite ndaza kumenya ko nawe nkunda nk'uko ngukunda ukwandikiye ni karipa no gukunda yewe ga yewe ga yewe komere rwa Petit Frere rwa byanditse garamfure ntiwarishima ati sheri yanyandikiye rwicinye icyara injoro ni ikirori ni iminsi mikuru bagira iminsi mikuru usanga bafite divari yagiye kubona abona ka gakobwa bita karipana mva mwana muto uriya mukobwa ubona karipana genda umuhe kano kandika umubwire ngo ni mukuru wanjye Ratani ukamuhaye wari guteranya impande zombi karipana dore urwandiko Ratani aguhaye akoherereje ni mukuru ni rwasanjye rwari rwanditse sheri wanjye karipana sinzi ibyambayeho mu iyi minsi buri munsi ndakurota uyu munsi uraza kuza ari bubere ikirori nuza kuza ufite akarabyo k'iroza ndaza kumenya ko nawe nkunda nk'uko ngukunda yewe ga rwabateranije nta n'umwe wandikiye undi rwarabateranije buri umwe amenye ko undi yandikiye undi reka mfite akarabyo k'iroza Ratani aze kubona ko mukunda aho ngoza umuti damu je niyisoza ubundi tu niko jamara avuga n'umupagasi we dabo ibyombo byase ntegera mbimare kajyase abahungu b'inaha basereye abakobwa muri Queen's College kandi abakobwa muri Queen's College ntabwo bajya bareba abahungu bacu baca amazi abahungu bameze kimwe iyo uberetse ko bakunda bakwiyemeraho ariko iyo wikomeje nabo bakwirukaho ako nakana abakobwa bavumbuye umva nimba mubipinga mujye mwikomeza ku bahungu murebe bazajya bahita babereka ko babirukaho yari kumwe intore niga akaba kibye funga umunwa turagura turaheba Eh, bora. Babasa. Abana mukuru afite akarabyo. Kiraseka nicyo cyabikoze cyamukoreye umuti. Ni je nyine tu ni isoza ijambo. Yewe ga yewe. Reka tuba ni nyuzuri. Garamfuwe. Gara. Kufite akarabyo kiroza reka turebe aragahisha. Ufite akarabyo kiroza. Afite akarabyo kiroza. Wereba. Usko na karipana afite akarabyo kiroza bisobanuye iki ubwo? Kandi nicyo cyabateranije. Buri umwe azi ko undi yandikiye undi. Nagukoreye umuti kwaje. Ngiye guhamagara Anjali aze hano. Ngiye guhamagara Derine. Tumubaze. Hey, Anjali. We
Adeline vaya hano wijayo mwanjire abahungu iberetse kubemera baraguca amazi aranga Anchari vaya hano mwirjeho mwirjeho wenda kwiyamye chondance aramusebye barandaburije baje bicagiye Anchari cyara kwigira umunyabwenge vaya hano karashika mwirjeho hagarara ntujeyo Nanze nawe vaya hano wanuma we iki mwirjeho avaye n'umujinya Gucci. Aramunaga. Munsi yabaye ikirori ni mu gakaritsiye. Bimeze bite? Nakubwiye bakese kwa kundi. George Tawo Hiskandali. Ndetse aracyari looking ibisanzwe. Yaje mu kanya. समझे के हम हैं किसके दीवाने हैं वो हमारी आशिकी का रंग क्या जाने अरे हाँ समझो न मेरी जान Yeah.
White. Garamfu na gukoreye umuntu umukobwa ya Jano. Sanju bahate tekere pasbeta. Jese kikushkena charo. Ben soja. Sanju rishoro bw'abandi bari bagiye gumye ruhande rwanje meze ngo haro yarafite icyafishe ko ashaka kumbwira. Ariko nacyo yavuze. Nika yakubwa ka Adeline gakunda Sanju. Ese. Gute nabigusobanurira. Gakunda Sanju nubwo aragashutike ka hafi. Ka Adeline. Bugaracyeye. Bano ni Devika. Ndagira ngo unyumve. Ntawo muri no mukobwa bitarica barambeshyira narindi kumubeshya muri yoshye. What? Kuko beshika muri na bimura? Ndagira. Kucumamagaye bundi. Devika. Batunze. Reka basi dure turi twenyine tuganire. Dure nkuko wowe na kamurana bimura kamurana bimura n'abantu batabaho cyashye gurye cyaramubeshye ngo n'abantu yateye inda za danje nyine zitikoraho. Aha. Sawa reka dore kuri Mari Road hari umuhanda uhari hari giti gihari tugihurire munsi. Tuhurire saa 11 munsi icyo giti. So, sibile. Sawa sawa uyu mukobwa yarakari iki kigorje asko cyamuciye inyuma. Aita kuri telefone ugiye guhamagara ndicicika. Ugiye guhamagara umuntu uhumura. Ninde amize nka Rocky? 202? Iyi ni 202. 202? Sanje. Kabere, ida. Wewe sa Avayo sana telefone. Hello, yu ni Sanju. Devika. Yego. Aha, bora. Bite Devika mbwira. Shinkari twanyiga undo gura saa 11 yuke bapanze ko bagomba kwihorera kuri Shinkari kubera beshi umukobwa. Wino no duhure saa 10 tubugambanire ahantu tujye guhurira. Sawa. Lambira si. Ha. Nzano mugozi. Tuzane n'indobe byiri. Bagiye kujya kugambana cya Shinkari. Cha. Nichi Narasik Naribi Tige Barato Ok Sawa ndaza kuwa mari Garamfu Mundi Tukwe turja neza ukurja nabit kwa aburara Arika chichigoriji Nikuru kwa mgi meru mgina Sasa yari kure waga kufi Vites Yibi nchala Wala nivichi ndikuri akara waga kufi Nwa mkogu wa wafiti garaje Nikeza Tukia wa Mato mzano Kaguri mbibine nzaya guwa nzaka kugurira shari Mfango mgini yon zaa kugurira kara aga kufi Tapa tapi gari Wa nije ya muda kaya wa mchiribi itatapari Kanie Kanie Uyumusi nguwa na uyumusu bizi Kibu gari meon kipasu jam Orkui maana kake papas jam Umva imodoka yimenda aza kuhitu kwa ara Nijishire tapari nzeno konjira nyimukuro nyikugaruriri Kanie tu Ayatu mdegna za tayi Nune se tapari vina jenda kutu na iguma na umva tapari modoka na iguma na ndaiku Uenda bi garur Ulea mkoga chimubesha disi Adeline Adeline Iyo kimukeneye imodoka mu igaraje ry'iwabo. Igaraje ryuzuye imodoka. Buri abakanisha ibintu bake. Umva. Yaje kugura amase. Umva ari amase agishyushye yazana tarahora nayo tuyatware. Nimba ari amase yo gukora iki? Yaje kugura amase yuzuye indobe ebyiri. Hakuri no hari igiti. Neza igiti kirimo indabyo z'umuhondo. Aziritsema amase umugozi uziritse ku ndobo. Umana kukaza hakuri no Wena wa mukobwa umva biri abigorikiriro byaguhehese bimeze nka Nshuti Joseph bikakubeshya bikagutendeka tubimeneha amase ni nge nyanga mugayina na mudugudaranze karinge mfura yina none niwe mise kigoroye ni nge byose tangira kunyiyitirira kandi we nibyombo byose karashikira reba tumumeneha amase amazira ntoki Yashe mani je mundari no kurinje tu. Ami yandice kula. Shinkaru bundi kuki tuzanye uje guterita. Espere ke nice mayakela. Yonza gutegereza umukobwa munsi yitindu umwe abantu bari kubona ko ndi daje. Tumureze. Baramutegereza bahagarara munsi y'amase. Umukobwa arashaka kwirira kuri umusore kuri umusore yaramuhehesa aramubeshya amutendikira abandi bakobwa. Yatangira guhumurirwa ibintu binuka. Iki. Nta muntu uko mwumva. Hari ubabwiye ko ari kuribwa mu nda mwana warwaye inzoka nuri guhumeka nabi ya gayewe umuginga tubwi ari twaye ya eko mane umuginga urwaye mu nda baricara kora kazi uyu nawe abamina amazirano ki bari kwihora abamina amazirano ki ni ndwanyi n'abana bo mubakire mukobwa araselebura mbega sheri wanjye akora umuti uyu nawe abakobwa baramushukame n'abantu babanda mas ewana ewana sheri twagiye twagiye ngaramukamodoka nigu
kuri kumbe nako yatiye wende mukamaduka niguri ari bakurijiriye bano barakurikira ngabari uriya ni Defika ari kumwe n'undi muntu babonye Defika yiruka uriya muntu bari kumwe nago tumubarira bisora tangira imodoka bisora mukurikira kuri moto katururi baramwomeka baramwomeka katururi baramwomeka baramwomeka sore bamukurije shari umva yiperimi nago nayitoyi nta nubwo nayiguze ndi byose nje ndemera kumukobwa tururi nakubwiye umusore yabishye umukobwa kare umwana wo mubakire ko afite amamodoka menshi ko yiga mu kigo bita Xavier cy'abakire kumba umusore ni umukene byaba inda abasore mugenda mukigira ibyo mutari byo mukabeshya abakobwa babandi kandi bari ikintu gikubitisha kwereka umukobwa ko afite amafaranga nayo ufite namushiduka yakonsomye ibyo utari bushobore kwishyura mwabigore kimwe muza kwangiza isoko ryacu sore yikirinye kugera hano inka ziri mu muhanda mu buhinde biracyari yo baragirira mu muhanda nta ntago wabibona ni mu kiraro sore azinga imodoka shane kuri kumbona nakubonye imodoka arayizinga parika nabi bakurikiye bakurikiye umusore ari mu kamodoka yatiye ari kwemeza icyuca cyereke ko ari byose ari umuhanzi yitwe imodoka yizana muri kuri rwa rugo rwa mukire nyine imodoka umugingo araducitse yazanye imodoka mu rugo rw'umukire witwa Tapari wibuke Tapari niwe nyiri imodoka yunzanye hano ni hiwacu iyi nzu ni yawe none si ubwo ari iya papa ngiye ugira ngo si iyanjye hano ni iwacu reka ngende mbwire papa ko ngiye kugusohokana musaba uruhushya mu rugo barakanira rero kurya ubona ari no mu bakire kiramubeshya yewe ga mbega inzu abamuswa wagira ngo ni nk'imwe ya Rocky sere kugera hano uru rugo nta rubwo aruzi areba ibyabaye muri uru rugo areba nyiri iyi modoka azanye bayikoreye yujuje miliyoni 200 miliyoni ntangahe ntago ndebye neza twakunda abakire tugira gutyo ugasanga nimba wujuje miliyari watumiye abantu kugira ngo baze muserebure ko wayujuje mbega umusore dukunda n'ukuntu acisha make se ntago nari nzi ko waba ari mu gikoma cya avoka karabwanuka yewe ga mbega umuhungu w'umukire bakunda inote byo turabizi ese mbabeshye bakunda mbega umukire afite inganda niwe Tapari umusore dore ngarabeshe umukobwa ngo iwabo ni mu bakire kandi ari mu bakene ubundi umuntu ugikora ibi bintu nimba uri kureba iyi filimu ukibeshya wigira utari we ukabeshya abantu iwacu ni mu ngaga nuvubwa naho kugira buriya ngo umuntu agukundira icyo utari cyo yakwangira icyo uri cyo uko biba bimeze yasanze abakire bari kuganira nyakubana nari nkuzaniye imodoka yawe ivuye mu igaraje imfunguzo ziyaba pagasi banjye ariko moteri ntago irakira neza nimba nayisubizayo sinzi imodoka yanjye uyimaranye iminsi 10 urambwira ngo uyizanye moteri ntirakira wibuke yizanye batarayikora komishoni wa polisi abaturage tubonye ni ibisambo batwara imodoka mu igaraje bakayigumana sinzi ibyo bayikoresha umukobwa kureba abona wa musore Sanju bari kumutuka ese papa we kari kumutuka buriya disi wabona ari bimwe bya papa n'umwana wabona ari kumutuka umukobwa ahita ajya no hirya kugira ngo umusore adaseba wagisambo abantu nkamwe nzi uburyo mbakoraho fata imfunguzo tuzajyana muri indi garaje usore n'unzererezi sohoka wambobowe baramusohora umukobwa ari hano aza yarakaye cyane n'ubu yara sanje inzu yanyu ni nziza ararakara ndabizi papa we yakurakariye se ibisaza by'iyi minsi se subizi bafi yandakariye ngo natinze kuza mu kirori cy'abandi bakire n'abo muri famiye nanjye mbese ndakara mujugunyira imfunguzo z'imodoka ndabwira ngo twara akamodoka kawe tugende ngutegere tagisi umusore n'umurara ngo papa mbwiye nabi mpita ndakara mujugunyira imfunguzo z'imodoka ye twigendere ngutegere na tagisi sheri kiriya gisaza tuzarebaho bizaherera ariko sheri umunsi nzaba ndafite ubutunzi uzankunda Defika uyu butunzi ubona n'izi nzu mfite umunsi nzaba ntabifite ese uzankunda yego nkwiki nako tubireke mejya sanje icyo ushaka kuvuga nacyumvishe
Toto mera bishwas karoge? Bas nanje reka ngire icyo ngubwira, eh ngaho mbwira. Umva. Chabe tumse pehli ba mireti. Bwa mbere mura nawe. Gone ho. Ntago nari nzi uwuriwe ntago nari nzi kiwanyu muri abakire. Tumara inda zata. Byari meze ngo nari ngutegereje. Sanje. Uchi pese kuri. Sanje ntago nitaye ku mafaranga iwanyu bafite cyako muri abakire. Toto mele bahiro kicho aje. Niyo waba nta mafaranga ufite ahazaza, nge nzakomeza ngukunde ngufate nkuko ngufata. Ndetse reka nguhe n'impeta ya zahabu uyu mukobwa no mu bakire wahaye impeta ya zahabu n'umusinzi aragenda yigurane bamuhemo nguvu cyangwa bamuhemo inzoga yitwa cundo umuntu we niyo wanyi bagirwa nge sinzakwibagirwa ewe aha umukobwa bigaragara ko afite umutima mwiza disa tamukurikiye amafaranga kinge uyu mukuru aba yaje kwikoreshereza akagare ni ratani baraturanye agenda yinywera akantu mu rugo hafo Umusa mamazi mamazi nakoze umuti ndi kumwe na misi wisi garampu mohabbat yaage umva ndi kumuriro w'urukundo urukundo ruri kunemberamo ah yewe giyurya neza iyo wihaye warihaye we umva asoma ya meta bamuhaye wabonye twibwe ubundi dukora umuti dufite farumasi iyi ni zahabu nyine ni zahabu aye kisike kampe hato ne garate dil haru umuntu wamaye impeta intoki ze ziri gutitira umutima we utari hamwe yitwa Devika kane yitwa Devika turubora urabesha Devika ntabwo yagoye impeta none se mubeshi ubeshi tumbere gufandi Yeah. Nubwo wenda ubona abakozi bawe uri umusore abasore nkamwe bo muri modeli twigana ntabwo mwanyumva ariko ngiye nkora akazi ubundi iyo duterese ntibatereta umukobwa aza kubumviriza none se umukobwa aramubwira ko umukundo ya ntabwo ndamubwira umukobwa yaje kumviriza atinze ese wari wafata umwanzuro yego Kenge uraza kumubwira ngo iki umva uwo mukobwa ni dura ndaza kumufata mu ntoki Ora kumya kera Nindanyiza muri mu maso uyagira ngo niwe bari kuvuga buri asinge ari buze kubibwira Gore ataragira itabona abasa arafa Tujye kugenda magurira kana basa mbabwira ibyambayo na cyacyuye Soreto gen ise kalara tu chera Ahige umva igare rya waretse nka zarikoresha nta kibazo nzaza ejo Okay bye mukobwa Adeline Ah, Adri. Ah, Adri. Acha? Ah, yabek. Narindi munzira nje gukureba koko yingo ino yicare hano. Gakubwe ka Gakubwe gakunda uyu musore. Gusa umusore ntago ajya kitaho ntago akiteza. Bo bari no rapasi laba. Usa modoka yawe ntago nayigaruye. Mujye tere si barata. Narimbiza. Karamureba. Ni Kadrine. Musore ntago gakunda. Adri. Hari cyo cyaho kukubwira. Kaho. Ni ntago gisanzwe ngaho mbwira. Amufata akaboko. Sawe ni yara kese kaho. Sinzi ko nabikubwira. Kyaso chuki. Ke jana sanju ko kyao ge. Ushora ko akwibaza wenda ngo sanju nahindutse. Ntabwo uri munseke ni nkubwira nago ngo useka. Amufata mu kiganza ngo kumwe vuga ngo umukobwa azambwira akamukunda. Bati Angelique. Angeli! Adere ku rubeze. Anjali! Adri. Papa vaye. Ishe ko parkani karo. Ngwenu ngaburire warwana we ni ndyamire. Raho rasamye uri kumwe n'ubuhungu. Ha mureze. Natambira komeza umbwire Sanju. Urugiye kumbwira iki? Oya, ntari binzakubwira ejo turi na twenyine. Sibye bye. Amuhana kabizo kuhita masasa umusore afata uyu mukobwa nk'inshuti isanzwe umukobwa akunda uyu musore. Yabonye Sanju ari kwiruka byina agira ngo Sanju aramukunda. Sanju amufata nk'inshuti gusa ubwo afite umwana wo mu bakire yakunze. Gusa yamukunze amutereta mubeshya ujya gutereta wigaragaza uko utari ni bibi buri muntu ntazagukundira uko utari ahubwo azakwangira uko uri iyo ni inama mbabagiriye mwabwa namwe mujya gutereta mwigize uko mutari musohokana abakobwa mubamenera mu fakture mudafite mberutsa kujya hano ngiye kunywa fanta ngiye kubona mbona amuzaraje n'ubukobwa nka butatu nta nubwo tuziranye simuzi wambabare kuriya mwana nasohokanye amafaranga aciriyo yakonsumye byinshi ngo hangayise mpasamiri nyine ndamwumva nyine ndayamuha
ariko bira ntago ari sawa umusore yiyeretse uriya mukobwa ko ari umukire nimba yeretse umukobwa ko ari umukire umukobwa nawe ubwo aramukonsoma nk'ari umukire kambenwa ku mazi ndaje mukanya iracyari George Itawo Hiskandari umusore akomeje kubesha umwana wo mubakira mwereka ko ari umukire wa danje ngo papa yitwa Tapari Tapari ni umukire nge nahabazi gisara humura Sadirini akunda umusore gusa umusore nta nubwo ibyo ajya bitekereza agafata nk'agafurendi nk'akabesito aha akabesito nimba mwarabikuye kuki ntago mba mbizi umusore afite uwo bari gutekereza kumbe na mukuru we hakuni no muri karitsiye afite icyuki kitwa karipana hakuni no buri kanya bareba ya meta bampaye fiancé imeta uzayigumane nk'urwibutso we niyo wanyibagirwa hazaza njye sinzakwibagirwa yewe sanju yego papa mwana wa fata ya 50 ugenda uyabitse papa sigaye amafaranga ajye kuyabitsa sasa uyaje yakurino urareba iki Adeli hano abagaga kufi keza ariko nagari nakagurishije wa mwana waramurari witwa Sanju yakaguze oh god nyagasan iki Sanju yasaze hano haraga kufi gahenze mubwira ko nagakunze karahenze cyane Sanju buriya ni njyewe yakaguriye kuko namubwiye ko nagakunze akambwira ko azakangurira wabona natani Sanju ari hehe wabona yanguriye ka gakufe kari kamanitse hano uyaje rukanka uba murangiye Sanju ari ngo nta n'uba wicaye ukabona izuba rirenga yaje kureba Sanju amubwira ati Sanju nta mpamvu yo kungurira gakufe gahenze gasubizeyo uje na Adeline yaje kureba Sanju kugera hano yasanze Sanju ari mu kazi kose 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 iwana uyu yari azi ko Sanju amukunda kumbe Sanju ari mu kazi
Sanjo mukeneye serivisi z'amamodoka. Kumba ni namamodoka nakaga kufera suko bamuguriye kumbe yakaguriye karashika. Nyanyanya. Ibyabonye nagahuma munwa siko Sanja nkunda. Kumbe Sanja ari mu kaskos. Hakuno barakwereka amarushanwa y'igari yarongiye araba. Barakwereka rano model school irasa nkaho ari iri imbere na Jiputi iri inyuma katurore. Papa ari gufana. Dore noneho ngo Ratana aratsinda irushanwa. Ratana ari imbere arayoboye ndetse ari imbere igari ryamucikiyeho. Yarotaga yabaye uwa mbere yarazindutse ewana kajye muri siporo. Sanju goro rwararanye n'imyenda rwo nta mwanya wari ufite rwose rwasinze. Sanju shona tujye muri siporo ndeka ariko tujye muri siporo rana uniform ruza rwasinze rwa rumona rwe rwa Sanju. Api nakora makoda nge siporo se sinzapfe. Kumbe mukuru nawe yavuye muri siporo harahaca. Mukuru yavuye muri siporo aranagyura. Abandi bari he? Kurabona bagenzi baciye munsi bavunye muri siporo. Sanju nawe ari hano se? Umva Sanju bigeze muri bino bintu araruhuka cyane araryama yubaho uburiri. Iyo rino riba rirushanwa ni kuba natsinze. Umva n'ubushize wari gutsinda nuko Sanju Shinkari yakwitambikaga. Umva nubwo abantu bose batabyizera cyangwa se batabibona ariko ngiye mbonera we wenyine watsinda Shinkari. Umukobwa w'umuntu icyizere cyane ku buryo yatsindwa. Cyane cyane papa wanjye. Papa wanjye akomeza kwifuza ko anarota ko natsinda Shinkari. Arashaka kungurira akagare yakuye mu Butaliyani kagura 20,000 by'amarupi n'amafaranga menshi utagira ngo niyayandi ugenda ugasindira ukaza utanasinze. Papa agiye kungurira igare rishya mfite ubwoba ko nintsindwa umutima we ushobora no kuzamufata bitewe n'ibintu azaba yankoreye. Sheri bakirudure babana uburira Jiputi barimo Shinkari baparitse hano uyu ari mu marove rove yewege biramuseka shakomerezaho rwose komerezaho iyi myitozo irimo rwose komerezaho ewana na Tour de France uzayitwara komerezaho rwose birasa nkaho uzatsinda byaramushinyaguriye birababara birabigoriye. Sanju mwiminsi ahura nanjye gake ahara nyibuka ruka akeneye imodoka ngo azayintire ni wa mukobwa we bafite igaraje. Sanju birambabaza ariko nta kintu ntagukorera. Sanju yakomeje kugenda atira imodoka uriya mukobwa na Adeline akajya kuziteretesha mukobwa. Umva bura rero natwe ntukagire ngo mankubeshye bura natwe iwacu mu gitondo haba igikoma cyavuka n'umukobwa. Sasa bano bari hano. Hey, Devika! Wey, ture Devika! Kane! Kuri ari nde bari kumwe? Bagiye kubona babona. Usura sigaye hinduranya mu modoka. Iriya siyambwa yiga muri model school mu kigo cy'abatindi. Dore uwo bita imbwa ari hano yewa n'ubundi iyo duteretse ni baterete mu parike imbere. Wey! Iki? Devika uramuzi? Queen's College kihe hamara. Yiga muri Queen's College ari ku rwego rwacu ntabwo muri ku rwego rumwe. Gute umuntu nkawe wiga mu kigo cy'abatindi model wabinshuti. Babo. Hey. Uri papa wa Devika mbere yo kumumbaza. We cunganwa n'ururimi rwawe ubabwira nibandi nta muntu atinya. Ntabwo waza umubwira ngo iwanyu ni mu bakire ubundi nta nimbwa ibigomba kwiyemera ngo iwacu ni mu bakire gute se? Ayo mafaranga ni aya so ntagara yawe nayo wakoreye nanjye nk'uko nayakoreye iwacu ni mu bakene. Hari ibyo mu gifaransa baca umugani ngo umwana utwara
imodoka yaguriwe na se na jambo bafite imbere y'abana biguriye amagare yabo mugere yo numurara sikurwana nubwo bahora muri gym bakora sport amaje yakubitwa neza nge mfite technique z'imihanda technique z'imihanda nge ndi niga ndi gangster baragikubita bagikubita ritabi bahora muri sport urabizi mwana Ivi akana kabonye muri hongo baka kira mutimbura boxi kira mutimbura baragiterane ni kirana cyizi kurwana coach yaje gutabara n'ururara ukubita abantu birirwa muri gym kubera technique z'imihanda nge ndi niga bigenze bite ari gushuka umwana uturuka mu muryango wiyubashye we mukobwa Devika n'umwana uga muri Queen's College n'inshuti y'umuryango wacu Coach noye ni ikigoryi nkabo Coach avayo ikisikisi Coach yitwa no stress natanga kareho buno urabona uhagaze wemye no ariko abahungu banje yo ntaba bakuvuna imbavu ari kuburyamye hasone no stress wabwira numurara avuna mbavuna guye mwana niga ko nururara na murutinyo rwarwana be nimba rumwe cyuye kingagi nimba rumwe amazi yitorosho ni wamenye ibintu rumwe sanje ubigeze gute nimwe mu mushuka Grand friend, nuka nyinjirira mu madosiye dosiye zanyu nzi ukuntu nzikemura uzidupfa iki nkawe rucaho ruriyemera shaho takare ku mukobwa nge nkundana n'umusore utikoraho yaje kumuna bite bite ufite ikintu cy'ingenzi cyo kubwira umva ngiye muri repetition ku cyumweru hazaba irushanwa ryo kubyina nge nzaririmbana nawe muri rajiputi umva lekin isoro kujye tumse kuca ne mara mara ari cyo cyakubwira kerekeranye n'ubuzima bwanjye menye shaka kumubwira ko ari uwo mubakene noneho Devika Devika vayo tugende tujye muri repetition acha mechariyo kuba ndagiye reka tuzahure muri repetition nako mwirushanwa ryo kubyina none se suzabu hagarariye cya kigo cy'iwanyu bita Xavier inzaba ngihagarariye niwe mbwiye kuri umusani inzaba ndu umusani barakwereka Inter College aya ni amarushanwa yo kubyina yahuje ibigo byose byo muri kano gace muri kano karere abo muri Xavier murawo Xavier nibo batangiye bafatanije nabo muri Sentane baje kuri stage sheri wanjye yiga muri kiriya kigo kiri kuririmba ngo ino ukwere kuzifuro afite ararapa nibarapa arapa nka Mirabyo de Warren aza kumwereka cyangwa kane kane na Roni Yeah. kureba musore nawe urimo hano iki kigo nacyo ni icy'abana bakire cyitwa Xavier musore nawe ukirimo urasesheri wawe ari ntawe urimo sinzi impamvu ataririmbye kandi afite imirongo hajya amafuro kumba baje kuririmba n'abandi The Inter College Dance Competition Ni amarushanwa yo kuririmba bimeze bite umusore yabeshye ko yiga muri iki kigo cy'abakire kandi umusore ni umuhanzi wo mu kigo cy'abatindi nubwo atazi iby'amagare no kwiruka ariko iyo bigeze mu byo kuririmba na wenyine niho yigaragariza agaragariza talent itarano ikigo yabeshye shiri wanjye ariko kuki ataririmbye cyangwa yarwaye cyangwa se ari mu bafana umukobwa yareba no mu bafana ntabonemo wa musore wamubwiye ko yiga muri Xavier bakundana ari we Sanju Sanju yiga mu kigo cy'abakene naho barakizi cyitwa Model School babahaye umunani katira amanota abajaji bari buze gutanga umusore yaje ewana duhagarariye ikigo cyacu baza kuririmba bayambaye udutishati tubi wagira ngo umugore watwambaraga yongerezaga mu mwana dufite amajosi agera ku nda Xavier baririmbye neza ubu hagiye kuririmba Model School yego Model School baje kuririmba bacurangisha amacupa n'abakene Model School bacurangisha amacupa n'abatindi baza bambaye imyenda nk'iyo n'ubuca bari baza bambaye n'abatinda ariko bazi kuririmba yo imifuniko y'indobo n'izo ngoma n'abatindi ni Model School ariko bafite inganzo hano batindi baravuga uryane ngo ndebesheri aho bazi kuririmba nubwo n'amafaranga yo gutanga ruswa ngo bajye mu irushanwa uyu kureba yarumi wa mwana w'umukire yiga gute ku
kigo cy'abatindi gusa baririmba neza imirongo y'iryoheye amatwi imeze nk'iya mirabyo ariko kuko ari uwo mu bakene izo ndirimbo ze nawe uzitega amatwi ibyo ni ibintu biriho uburyo uririmba neza ntacyo biba bitanze iyo waririmba nabo ufite aya giti nabonye wakwamamara yewe gararirimba neza agafanwa na bene wabo gusa ntago nabahereza none se ngiye ko ntabiguraho ntago nabahereza wese mbabeshye ndi byose nta kintu nawaza aririmba neza umukobwa yaririmbye arumirwa umwana w'umukire wa mbere nta nigute yaba yiga mu kigo yewe kiriya bariya minerivare bishyura ziriya modoka yantwaragamo buriya ni intirano wabona yaratiraga roka akamodoka nka kuriya no stress amutira ye buriya nibyo yewe yarabeshaho imodoka batwara neza ibipupe nta modoka ya orojinari wabo bagira no muri famiye yabo yose we umukobwa yarababaye yumva aratengushwe yaraza abakunda imodoka kubi wagira ngo bonse esanse abakobwa binaha hano nasobanuriye filime mu buhinde niho nicaye ubu bakunda imodoka nk'aho bonse esanse gusa biba byiza kwigaragaza ukuri ubwo umenya ko umuntu agukunda bya nyabwo iyo umubwiza ukuri pega ni masikini uyu arabibona yo niga yo abasaza abajaji nabo baremeye bano bana bafite impano abajaji bemeye babasha kumva umuziki neza babonye ko abantu bafite impano nubwo nta ya giti bafite katurore banateguye stage yabo neza cyane mu mikoro yabo make ariko kuko nta mikoro bafite usanga babasuzuguye baririmbye indirimbo nziza uyu arareba mbega umutindi ni nyakujya we natsinze muri roto bari kugaragaza ubuzima bw'abakene iyo umwe yatsinze muri roto ko ari igihe imana igira gutya ikakwibuka kubaho ni yesu gukira ni tombora nicyo bari kugaragaza uwakize akagira gutya akagurira abandi imyenda bakabatsa akabagurira nicyo bari kugaragaza akaririmbo keza cyane baririmbye ndetse na stage yabo imeze neza bazi kubyina bakitinga neza bakongera bakagaragaza ko izi ari indoto z'umushonji barotaga bakize stage yabo iteguye neza kurusha iz'abandi ikigoryi gifite impano zo kuririmba abajaji baremeye mbega impano wende tarazigendera iriya ni tag z'inesheni uriya ni roni baririmbye neza ewana muri iriya ni moderi sikuru umukobwa yaribonye ko umuntu ni umutindi ngwino tujye kubyina nitwe dukurikiye tugiye gupafominga uriya musore ni umutindi yari yaripashe muremure umukobwa yarebye abona n'ukuntu aserebura avugiriza abona aserebura gikene pe nta aserebura gikene avugiriza bamuhaye amanota umunani ku bakene batatanze giti ureba abanyamakuru n'abajaji nabo tumuha atandatu kuko nta giti yatanze undebere nimba uri umujaji n'umunyamakuru uri kureba uri hano mu buhinde nasobanuriye filime umenye ko biriya bintu ni ubupfura buke biriya mukora ntago muri shyashya ngende ishyashya ba bana b'umukire dore ngo baraza kuririmba katurore bimeze bite ese nkubeshye ese nyina ni abana bo bazana ibikoresho bazana ibyuma byose bishoboka by'umuziki bazana ibyuma byose baba batanze na giti baba batanze juniya uyu wa ikikwereka
umuhanzi w'umuhanga bagenzi biye bari kuririmbara n'abafana kuko ntafite n'abafite kuko abayizeye umva ikiririmbo kibi umva ikiririmbo kibi baririmbye ururirimbo rubisha ugereranije na bariya bavuyeho ariko ibikoresho barabifite nabo ndetse baba nambaye neza baririmbye ururirimbo ruraho La Djibouti ifatanije na Queen's College bahanganye na Model School n'imibyinire yabo iraciriritse ariko amafaranga hakubise arahorushya burya amafaranga ni musema kweri bafite amajwi ameze nk'ayo umuntu wigeze kwiyahura umugozi ugacika hari umuhanzi nani nta mu Rwanda rero numvishe ndetse ni n'umukobwa hari n'uw'umuhungu iyo ari kuririmba neza uba wumva ijwi rye risohoka nk'iry'umuntu wigeze kwishyira mu kagozi agiye kwiyahura umugozi ugacika bikaba byarahungabanije umuhogo we niko uwo muhanzi kazi aririmba n'uwo muhungu niko baririmba umunsi umwe ningira gutya nzabarondora umwuka nabamishurira neza nzabarondora to stage yabo birimo igikoma cyavuka ubona basamye iwana amajwi yabo ameze nk'ay'urugi rutarimo amavuta bafite amajwi mabi agakobwa kararimba nk'akigeze kwiyahura umugozi ugacika bikaba byarahungabanyije umuhogo wako n'umuhungu nuko bari abajinga buriya bari kuririmba cyangwa barasamye umva ijwi nanjye namurusha nubwo ntabishobora kuririmba aho kuririmba ariko napfata ko ntago nabishobora pe sinababeshye ariko mba mbyumva neza nabyumva bababeshya n'abababwiza kuri ibyo nabibumvira kuko bya bigoma bikubita bisakuza nta butumwa nta mesaje bya bigoma musigaye mukunda byo gusunda mu tubyiniro ariko nta butumwa buriho bend over umuntu akunama bend over ariko ugasanga indirimbo iraho abana abana baririmba nabi ariko batanga giti none se ubwo batanga giti nyine nta kuntu twagira batanga giti barazinguka nabo mu gikoma cyavuka nabo mu gikoma cyavuka tubahe guma guma aho ngaho ntuhave rya rushanwa ribera muri Kenya reka turebe uwatsinze n'indi nawe unyumvire moderi wapi la Djibouti ni itsinze ibaze nawe kubera gutanga giti ari abana bo mu bakire ariko na bibiliya irabivuga mwe muri hasi twe turi ju umva iyo turenze tuba turenze we ngufitanye n'umwana nagutwaye wapi hari kera shabu ndamufite nagaruke hano umva ngiye kuri banki nshobora gukerererwa yaba ari guhindura tarifu alo sanju ni devika devika misirwa bite mbare kuba tutahuye nyuma yo kuririmba iyo duhura ni kukubwira ibintu nk'ibi ngiye kukubwira uratangaje sanju ntabwo nari nzi kuri igitangaza pe wa musore we kumba ari kumuvugiraho wari ku igihembo cya mbere waba naragakosa nakoze katumye batama awadi ntiwamenye ntabwo wabyumva reka tubyirengagize ngiye kuza aho ngaho ku karesitora bita mari rodi tubonane saa mbiri sawa kubwa yarakaye yabishwe n'umusore amwereka ko ari umukire umva se mvuye kwa muganga mfite umuriro kuki uri kuzenguruka kandi urwaye ndatashye anjali wanije imodoka mu igaraje ry'iwanyu haririyo ugiyeze defika agiye kuza kunsura
kandi urumva nansura ngomba kumudropinga nkamuha lifting amugezi wabo Anjali Karigabila kama sabda dekha Harijenja numva ringi nzozi Sala shumano meka bi socha bida Nibaza Ewa shi abir kana niki laki Umukobga umuchina nguri ya wadefi kukunu ya ngunda Mandate kakao Sancho njiri chongo bugira Yakini ki devika sachotum sega Ese kukuni shuwa kwa devika gukunda Chariki yungu samashini me aksar duka Harijema koga ushoro kwa wako itina njibji umfiro bjabo Mali batne Nagari chwa zujo kuibisha Takushu kakadio Ese devika ujesu mbugira kuru umuchene Ejo ariko yarambonye ndi kuririmba mu irushanwa abona ko ndi umukene wa ntago ari ngombwa mbimubwire. Ejo akubona uri kuririmba mu kigo cy'abakene yahinduye indoro. Yaza ko yarabikoze ntago yari kumumagara. Yamamagaya ntakagiza ngo ndarenze yagiye no kuza kundeba. Abakobwa bose ntago ari ibiryabarezi. Defika atandukanye nabo. Ntago akunde note. Sanju nukabikigoryi. Kuchufu kubukurja hubu kuhuhu Kariyo Nesha kini lari ya Sanju Na tumi zadani se bachane kushish kariyo Imamu ndi kukubugiriwi ndi kukurinda kujirangu tagwa mumbakusa Chutu msena zako Sincha kukubwa na wabashuke muruku undo Tumari ya fudur batane mjibiru basa nekandi Anjari na agoni ishimi ya minu minu kumgirana di aderi Bekami batane karungiri Kambiru kiyo nekandze Mukobwa yarababaye nacaho akunda uyu musore umusore nta mukunda ngaze ku mwana w'umubakire yamukunze kumbe bari abakobwa bikundira ibintu ntago bakunda abantu tumwe yanjirika tarasiba umva Adeline ni inshuti yacu ntago bugomba kumubwira uko yiboneye dushobora umva Sanju bye turagutaye tumaze kubona kuri imbwa okay. Wizirika ku bana b'abakire baraho basamye mukuru aba yibereye mu kazi Nacho bimubwiye yicisha bugufa garagaza uko ari ubukene bw'akabwakira umukundo mwange ntibimubuza kuramuka amahoro ndetse akanagukorana waba yishimye ubundi rega icyo tubura mu buzima ubuzima ni agiye kubona bona wa mukobwa yariteguye twicare hirya yasohokanye na Shinkari yari yaramuteranije na Shinkari avuga ngo Shinkari atera abakobwa amadaka yihakana yabonye umukobwa wabonye urasaba umukobwa wasohokanye hano ubushize shawe dutegeka yaje kubakira ubwe kugira no yiyakira yibutse kwiyakira kererewe ich yabyo bireka kandi ndahiha defika urafata iki hano se buno bafite ikira kano ga kantine karaciriritse nta kidasanzwe bafite ibazi ubwo twahageze reka dupfe kwanywa gakawa turebe ko bano bakeneye Uyu mukene uri kutwakira twamuha ka tipu ibaza amagambo y'umukobwa. Umva agenda tuzanira udukawa tubiri umenye neza ko ibikombe byanyu byogeje neza ziriya mikorobe zanyu. Nkuko mbikubwiye nta kintu mpinduyeho. Umva mu dukombe tubiri twikawa. Usukura musore nta nisona gira we yarakubeshye. Ariko ni urugero rwiza rw'abasore b'abatindi baturuka muri model school. Agiye kubiserifira ubwe. Mukuru agiye guserifa reka bari njye serifa none se petit frère kanasi kako gateretaga reka mba serive ah baraka beta harya ngo ni umwana wa mukire bita tapari ngiye niko yambwiye ngo ni umwana wa mukire baraka beta war none se kuki umwana wa mukire yaba ari hakunina wabona papa wa mukire yamwirukanya kaza gukora hano mu gakantine gaciriritse umva kumucyurira umva inyuro hari ubukobwa bukunda amafaranga kubi serve parane kozo bihagarariye shuri y'abakiriya shaka do yito belegala genda ubutegura fakture turangiza ikawa wayibonye tubone n'ukuru tugwa ka tipu musore rarakaye shayari yari ipashe muremure byo taparka beta ngo numwana watapfarirega numwana w'abakire bano bumvisha ikajya yihakana ariko uzi kwihakana so ukita umwana wundi mukire Genda umwana w'umukire runaka ukihakana papa wawe ariho ahari muri kumwuka mwihakana ngo nuko ari umukene n'ubundi n'ububwa yaje akuntu ubusifupu wanjye ubundi namwihakana iki ibaza icyo kintu yakoze yihakanye sa tugerageza kwita umwana w'umundi mukire isono ubona adafite amafaranga ntukagire ngo nuko nta katagize aba yarakoze ibishoboka bikanga sherindaje reka nkuzanira kantu sawa izi karashika zikunda amafaranga ari utangira kwicuza amafaranga wataye kuri karashika ugira ngo uyemeze zibagirwa vuba jya uyamena mu maniga uyashyire ku muryango wa kuzibagirwa vuba ntabwo yakwibuka ndabizi tumwe to kahata ki tumwe pesa se koi pyar me warambwiye ngo amafaranga ntacyo avuze kuri weho tabitumwe warambwiye ngo hazaza n'inkena ntacyo bizabikubwiye nari ikiniraga nagira ngo nkurye warambeshyaga ese nkubeshya niwe watangiye ibinyoma umbeshya nta burenganzira ufite bwo kunyita ko nanjye nakubeshye
ndabyemerera kubishye ariko njye wenda nijijishije ngaragaza ko nari umukene ariko wewe warambeshye ugaragaza ko utari umuhemu ubwo nakubwira ko ndi umwana w'umukire bita tapari warankunze nkubwiye ko ndi umwana w'umugabo usanzwe uyitunyanga dore wahisemo gukundana na Shankari Marihotara wirengagije imico ye mibi yego nyine namaze cawo yes I will but remember one thing Erica you are nothing but a bloody gold digger nta kindi kiri cyo usibye kuba uri ikiryabareze uri gold digger umukozi w'ibyinyo uri ikiryabareze umukobwa mutera urushyi genda ikiryabareze nakuriye iki sabandi tubarya imodoka we nakuriye iki usibye udufaranga duke erega uravuga nta mutima bagira ni ikibazo cye Devika let's go ntacyo tugende sheri ngo naramuriye murya iki se adafite umva hari ka tipu nasigiye mukuru wawe kudufaranga icumi ugenda tuguye turebe ko ari cyo twagufasha nawe uzazamuka gake gake hano hasigara ibindi bigori iki mwana kuri kuduhisha isura isura yawe yihisha uriya mukobwa nta nubwo yayiha agaciro ko kuyiciraho nk'uko mbikubwiye isura yawe nta nubwo uriya mukobwa yayiha agaciro ko kuyiciraho yararakaye bari gutukana ibandi murebe mwana yari yise umwana wo mu ngagara ari imbo mbobi boxi nashaka abamuvuga tangira kubita abana b'abakire abandi bavayo iyi mbwa itwataka baracyataka bya bigoryi bigenzi bye bivayo isanga bari kumutimbura mufate sore baramufashe umutimbure sha harya ngo uri intwari yo mu kigo bita model batangiye kumukubita mu bantu inshuti zizireba kututinyuka guterata umukobwa muri Queen's College uzi ko uri umukene sasa impamvu bano bahinda ukomeje kumva bavuga ngo guterata umwana wo mu bakire uri umukene abahinde na n'uyu munsi wa none ngiyemerutse reka none mbaha amakuru bari mu byiciro ku buryo niyo mpamvu uzasanga umuhinda kwiyemera wo yigize uwa danje kuko wenda akeka ko aguhemba ni uko azi ko iyo mu buhinde umuntu akurusha amafaranga umwuba ukamukora no ku birenge baba no mu byiciro ku buryo usanga hari icyiciro cya mbere hari middle class hari abo mu cyiciro cya nyuma ku buryo batinyana iyo umuntu ari atari mu cyiciro cyawe ntabwo wemerewe no kumumenyera ngo umuvugishe niyo mpamvu usanga bavuga ati nigute utinyuka gutereta umukobwa nk'uriya wo mu bakire hariho birakazi bafite ivangura rishingiye ku mafaranga ry'ubugoryi ngemerutse ndumirwa cyane ego mukuru yaje gutabara kuri we ni indwanyi uru narwo ni indwanyi nk'ururara rwose rw'imihanda rwarwanye mu tubari twinshi yarwaniye inzoga arwanira itabi arwana na rivanije kubasanga rigara nibandi katururi mukuru we ni indwanyi yaje gutabara cya petit frere iyo mukura mukuru we hano ibyana byo mu mireto bari kubyereka imbaraga z'ikijumba we imbaraga z'ikijumba hano zarakuze garamfurere ibijumba byamubayemo byinshi kiri umuntu kikigira urugomo ku buryo garamfurere aza atabara atazi n'ibyo kiri kurwana n'abantu gipfa nabyo basigaye hano imbwa gusa yasigaye batuka we we imbwa mwese mutahe tugende petit frere winsunika se wimenyera garampfu nagwaye gasupu ntukivange ibibazo bya bariya abahungu bo mu gikoma cyavuka na n'ubu uracyari ku kirego cya Devika kweri niwe uri kurwanira iyi mirwano izakugeza ahantu habi iyo nagerera igihe bari kuba bakuvunaguye nari kubifasha njyenyine ubundi ninde waguhamagaye inguzu n'abari erega wigize umutabazi urashaka kwigira umuntu undenze urakomeye turwane urandenze garapfure we murabona gukubita ufite ubwoba tera bogisi igomi garapfurere abari garapfurere nta rutugu rusumba ijosi iyo rubigerageje rukubitwa inkonisha yaramukubise buriya garamfurere yakwikubitira ariko ntihagire abandi bagukubita byamurakaza buriya n'umubyeyi mushobora kumukubitira umwana akarakara kandi wamukubita akanakabya akamuvuna ariko ntababare ko nabahaye 5,000 ngo mujye kubibitsa kuri konti nkaba nsanzeho 1,000
Aha, Sanju. Dore inyatsi zaziye rimwe. Eh, amafaranga ndabyibutse nahaye cya Sanju. Papa vayo. Sanju. Sanju. Yega. No, no, ni warwanyu wa mujingo. Akereho. He? Mane tumara 5000 rupa bank mein dalne. Nagwa ibihumbi 5 uje kubibitsa. 1000. Kuri konti banyeretse ko ari igihumbi. Nukubera iki? Wabikije angahe nsubiza? Papa. Nabikije igihumbi. Ibihumbi 4 bisigaye wabikoresheje iki? Yabiguriyemo ka gakobwa umukufe nta nubwo kabyibuka narayakoresheje. Kespa. Wakoresheje iki? Mbwira amafaranga 4000 wakoresheje iki yandi? Ni 200 ni pure 4000 rupa urarale. Aya sa mafaranga nari nagwaye gukoresha ibyo ushaka sobanura wayakoresheje iki? Wakiniye urusimbi. Kumbe yahaye ikiryabarezi. Nta n'ukuntu yabwira se ngo nayaguriye mu mukobwa umukufi. Papa nago nakubwira icyo nayakoresheje ariko nzayakwishyura. Unyishyura ukora he? Nkora amanywa nijoro kugira ngo ngurire mukuru wawe igara zahatane mu marushanwa. Icyo ukora ni ukwangiza amafaranga utanatekereje. Sokera mu rugo. Ntuzanangarukire mu rugo. Dore ngo baramwirukana mu rugo. Yabikoze agira ngo ashimishe umukobwa amwereke ko arenze. Biriya bintu byo gushaka kwigira uwo mutari bo bizabakoraho. Udufaranga ufite urashaka kuduha igikobwa gute se? Icyo umubwira ati karashe. Hari igihumbi rero. Hari bibiri. Akazi kose. Nawe urashaka kwikina. Wigaragaza uko utari. Uzi ko karashe kigende navuga ngo uri idaji. Iriya daji uza amafaranga na iriye. Niko. Niko dabo yambwiye ibyombo byose. Kwereka muri iryo joro umusore baramwirukanye. Gusa mukuru waramukunda. Abavandimwe mukuru yarabyutsa amuzanira igikote. Amuzanira igikote n'ikiringiti ngo amworose yasanze kagakobwa kari kumworosa yaraye inganje. Ewana. Yasanze kagakobwa kari kumworosa. Ah, ndabona afite shero umwitaho. Yasubirayo. Muzemurukereraho reberekije. Ni Papa Sanju. Pedali. Ah, Papa. Deli jagas cycle ane is road. Na mpamvu kujya muri deli kungurira igare rishyashya. Meri brand cycle tike. Tumske. Igare rishyashya mfite ryakora akazi na mpamvu yo kungurisha mwana wa reka ngugurira igare rishya. Ndagaruka saa 5 z'ijoro. Muze. Ah. Papa, ndakwinginze babarira murumuna wanjye Sanju. Yamwirukanye. Ndaza kumubwira uko byagenze ntazongere gukora amakosa. Muri katahe. Sawa, bwira ikigoryi gitahe ntaribi. Uzera kibabariye cya Sanju, n'ubundi arabizi ko yagendesheje. Tuna n'ubukira cyaryamye ku buryo kiryamira niyo cyaraye inganji. Kikabyuka nka saa 8 z'amanywa kandi cyaraye inganji. Rwo ni urunebwe. Mukuru yavuye muri sport sanga rukiryamye hano. Nkiyimbwa koko. Reka rwita. Ishiye. Sanju kari deli gaya. Ura kya bajye lot. Papa yagiye muri deli aragaruka saa 5 z'ijoro. Nse tumari bulgi maafi mangi. Ona nse tumari maafi kari deli. Nse gusabiye imbabazi yavuze nguze gutaha mu rugo nta kibazo. Muri manu tu mutse naraze. Ndabizi wandakari nago nagomba kuba nagukubise. Ubutanzi irengagiza kuri mukuru wanjye nanjye ngukubite bura nakubabariye. Fata n'ibiringiti byawe. Iki kiringiti singe wakiguhaye ni Adeline wakikuzaniye. Mbabarire. Basi reka dukorane mu ntoki tubabarirane ndakwiyamye. Muzane iki kiringiti na Adeline lasikere mukuru wakizanye. Nubundi muranyanga sasa ibimoji n'ibiyobyabwengera ukuntu bikongoza ko famiye kwanga baba bafite amafaranga nuko nyine kiba gitekereza baranyanga kumbe nuko ari ikigo gikiraho gusa barakwereka akuru rufite igiti mukuru wari muri sport ariwe bitaratani muzira agenda umujugujugu mwigare mukuru edere ngo baramutera umujugujugu ninjoro yakubise abasore b'inshuti za Shinkal dore ngo baramwataka wakubisa maniga yacu ijoro ryahise wakubisa maniga yanjye kuko ntari imari urabatsinda iyo uza kuba hari nawe nari kugukubita nk'uko nabakubise uretse box jam tujye zo sabo si hane bayaga giye kukwigisha isomo eh boxi we muturike
कौन किसे सिखाता है reka turebe n'induri bwigisha undi somo twigishanye bajya mu ngumi na abasore bose katurori tera punch punch yo bose na abasore o basore karukonde one ongo baka kubakita ongo baka ngutesha Punch! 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 Mwretse! Ongo! Baka! Turandu kukura ngo nikuma tukuita Lutufi Na mge mbahe Sore ni nguanyi mbele kimbaraga zichirai Vaku mireti Vaku mureti reti mganyu Abjabi koma abjabi fo Baba vanjira Ivi Aramuniga Mbaraga zichijumba Arachinize inyumaye Turi nyuma ye bamukubise igiti ku mutwe bamukubise igiti ku mutwe uyu na waramusunika bari kurwanira hejuru y'umusozi dore ratani ngaramanuka ku musozi bano nago bashaka kumwica na abanyeshuri nka we ni bimwe byo kurwana by'abasore by'urugomo dore ngo barabona bakoze amahano nabo nibifuzaga kamanuka ku musozi kwari kurwana ko kwemezanya kwa gisore bashidutse bakoze amahano aribyo usanga umuntu ngo yakubisunda mukubita ingumo umuntu ayitapfa cyangwa twebwe nka leta nago atubwira ngo nago nabishaka na mukubisa kagumi inga yitapfa ubo wa mukubise nyina gapfa ubo wishe umuntu ni shene satani yakoze impanuka amanuka ku musozi ari kwigare umva ukuntu bahimbye inkuru bamujyanye kwa muganga yo kwa muganga satani bamuzanye kwa muganga ameze nabi yehe Muganga Ndi murumuna waratani Kesa Kusuku kia obia Esa raza kumirati Uru deli ye Papa ari ari muri deli Ajarako Aragaruka ninjo Sengi alayana ok Sengi doksa Va muganga Kia obia Aramirati Sengi gana bhoza zarui Umba Tijie kumubaga nago Najiri chong wizeza Nda kubigina netu famuchu Mukumubaga Yaro umiwe Mukurengu ya kozimaruka gusaya kubisika turabizi Dore muzeni bwatasha zanya kagari gashya biri byana byo mubakire byajyaga bimusigisha igare rishya muzani kave witiki gare muze afite igikabyo nawe numunyamugi numuryogo iyi ni ratani we guzani ave witiki gare sha iri yamugana uzayitsinda sha niko bisaza bivuga byiminzi iri yamuga uzayitsinda sha amagara ratani amagara ratani uyabuze nica mubwira muze avuye kumugurira igare amarushanwa aregereje papa ngano ni kibazo ki nakubabariye ariko ikoso wakoze ntuzarisubira iryo kurya amafaranga ya konti cyangwa amagara umwana wange ratani papa yakoze impanuka ari kwa muganga bari no kumwongera amaraso ratana ameze nabi muze yaraje arumirwa ibaze kuba uvuye kugurira umwana igare haburi iminsi mike ngo irushanwa ribuvuga umwana wanjye igomba gutsinda irushanwa warabitse udufaranga ureye ko umwana yazatsinda irushanwa ugasanga umwana ari muri komati taperi umwana ameze nabi aze yarumiwe umwana ameze nabi yarakeneye operasi ihambaye ubu aracyari muri komati taperi Ntago muze nakwizeza ibitangaza ameze nabi pe muganga niko yamubwiye nkuko mbikubwiye nacyo nongeyeho sinakwizeza ibitangaza ngo nguhe ibyizere bidahari umwana wa meze nabi muze yaje mu rugo muze mu rugo ibuke yabyaye abana babiri uyu nibwo yibutse inshingano zo gutangira gutekera muzehe ubundi watekaga ni sanju mwana ntago narya nta peti mfite umwana wanje we narumbwo ngo baranwe wanje regura uruwe ibiyobyabwenge umwana wanje ameze nabi muze ntakirya muze akunda umwana yuko umwana ari kumurunga mize neza uyu nawe akabura peti yo kurya muze yazagana karira yaramaze igihe akoteza udufaranga arebe ko yazagurira umwana we w'imfura kagari ngatsinda irushanwa none umwana haburi iminsi mike ngo irushanwa ribe Tanundi wenda afite wavuga ngo arajya mwirushanwa wenda agarura icyubahiro cy'umuryango undi ameze nabi ibintu bikamubuza yabona papa warira
Nago njaga yita kumuryango ngo amenye papa wabatekereza iki abapanga iki nibwo atangiye kubona ko ibintu bikomeye mukuru wari muri koma papa wari kurararira nawe yazaga na karira bimeze bite yo ajana ararira Sanju umukobwa vayo hemeretse kandi Sanju gira umutima ukomeye komera mwibi bihe yego kandi ratose yarabata ijoro ryahise ne natukanye naratani twatonganye twanarwanye yaje kunsaba imbabazi agira ngo nturishe ariko namwimye imbabazi nanga no kumubabarira hagize ikimubaho namwimye imbabazi byagenda gute wibuke ratani mu gitondo rero musabye imbabazi amubwira ati twiyunguye yanga kumuha imbabazi ese biragenda gute papa araza kubaho gute ko ratani yarasobanuye buri kimwe kuri we Arthur papa wawe na usobanuye buri kimwe kuri we wapa mfata nk'ibandi kisari goma ryamunaniye ugiye cyakabara uyu mukobwa niwe umuba hafi wa mukobwa atajya kunda umwe abona nk'umubesto gusa si mukobwa aramukunda usure nta kindi yakoze yatangiye kwibuka kera we na ratani bakiri bato bakiri abana yatangiye kwibuka we na ratani bakiri bato nuko bari babayeho bazengurukana yahindukira kabura ratani uyu ni Sanju akiri muto iyo yahindukira kabura ratani yarirukaga kamuhiga ratani garamfure iyo yaburaga ratani yarirukaga kamuhiga we wa mujinga kuki wanyinisha garatani yatangiye kwibuka bakira abana ukuntu bari babanye ubu ratani ari muri koma ibyo byose arabyibuka Uriya ni kisi meze ubona agaciro k'ikintu ari uko utakigifite bari muri koma batangiye kwibuka uburyo bari babanye n'urukundo bagiranye ariko akimufite ntiyabibonaga namwe buri munsi ndababwira imbero yanjye iba muri mobile money ariko ntimukora akazi ugiye muzamwumva nakiri gukora akazi nibwo muzibuka kumbwira reka basi tuyohereze ugaruke Nonese mbabeshye reka mba ngomba kubaha n'ingero zihuje n'ibyo ndi kubabwira akareba udufoto bakira abana ari bato Natana ari muri koma bakira abana bari bafite urugomo bamena amadirishya y'abaturanyi n'amatupitu bimwe by'abana bose ari kwibuka we na ratani ibyo banyuzemo bakiri bato ubu ratani ari muri koma kanya kose yanapfa umuntu uri muri koma kanya kose yapfa akibuka garamfurere wamutoza gutwara igare ratani ratani wamwigishije gutwara igare ratani yatangiye gutwara uduhemba akiri muto papa mwemera cyane nabyo arabyibuka uyatwaraga udukombe tw'abana nanone wamukomezaga nta wundi naderine nanone munsi mu ishuri umusore kujya kwiga bikanga isura ameze nabi ari muri komati itaperi ratani papa nawe akibuka ukuntu ratani yakoraga siporo ratani yari umwana ukorana umuhate ibintu byose ngo ashimishe se muzee byose arabyibuka nawe mwana wanjye sha yo ambese nabi baraza bakamupompa umwuka bagasanasana abaganga burana kuba batagize upfa muhe musohotse mutari ibiri kubera hano mukanahamuka ratani yakoraga siporo ikigo ry'ikimuri wa kigo ryakoze siporo wa mujinga wari ku bundu nyinjire rute akibuka ratani ibyo yajyaga mukora kera cyaka namvangira bagaserera muri dusha babaga bari kumwe itabi yarinywaga ratani ari kumureba avuga petit frère wazaretse intore hari yungurira byose akabyibuka n'uburyo bajyaga barwanamo akabona muze nta kiryama mwana asigaye yita kuri se papa basi fata amatungo asigaye abona se yarahangayitse none nta kirya muri bya bindi yabonaga bidafite akamaro bimwe byo kujya gutereta yibeshyera ibyo atari byo kuri resitora nta seriva abantu ubu ngubu asigaye aseriva abantu bose agakora akazi kuko asigaye abona ko ibintu bikomeye burya hari igihe wibuka ikintu cy'agaciro ukererewe
ariko urebye neza buri usanga umuryango ari cyo kintu cy'ambere ugomba kwitaho. Iyo urwaye uri ishene famiye niyo ikuba hafi, abandi bose barababeshya. Uyu ari hano yabonye bazi bamuhamagara biruka aravuga atarapfuye. Yabonye Anjo Sanju Adri Adrien yaje yiruka amuhamagara. Sanju Sanju Adrien ko washage maybe hotel za atanavuye muri koma garutse ibunaho atanagarutse ibuntu. Buriya kuva muri koma ni ikindi gitego butsinze. Yavuye muri koma, koma ariko uzi ko umuntu ameze nk'umupfu, ntakumva, ntavuga, nagira ate. Kuba avuye muri koma byonyine yaje yishimye. Byibura asigaye ajya no kuka resitora agaseriva abantu. Maze kubona ko nta mpamvu yo kwigira utari we wishyira hejuru. Ubuzima ni buto, ubundi nimba njye mfite ubumenyi bwinshi ari ibintu mba nzi. Iyo umuntu agiye gupfa ikintu cya mbere yicuza. Ibintu yari ashoboye gukora atakoze nicyo kintu ngo cya mbere wicuza, cyangwa ibintu wari ushoboye gukora ukagira ubwoba. Umva, kavuye muri koma yaturega kuri polisi ko ari twe twatumye ajya muri koma, byagenda uti babandi bamukubise bagira ubwoba. Byari kuba byiza iyo aza gupfa aho kugira ngo azanze mukaduteze polisi. Amazi babasore bamukubise batangiye kuvuga ati byari kuba byiza iyo apfa aho kugira ngo azanze mukaduteze polisi. Ndatana harwariye. Rundi waje kumureba wamurayeho ni wa mushiri we waje ni Shinkal barifuza ko yapfa. Nugira icyo uvuga ingaruka zizakubaho si nziza, ntuzaduteze polisi. Uranyumva? Uranyumva? Muri aho turakwifuriza gukira, turanabasengera. Ajijisha umukobwa gusa namubwira tutazagira umuntu ubwira ko ari twe twagukubise bitihise. Iyo umuntu buriya akubwije amubwira ati uramutse ubikoze bitihise ntacyo aba atakubwiye, niko bamubwiye. Ratana aricyo uri kumisha ni igiki? Nkubwire yarabimubwiye. Bwarakeye Sanju, urakeka nzajya mu irushanwa nkore? Irushanwa rirabura iminsi mike ngo imiti wanu cece ku irushanwa ntacyo riba rimubwiye. Iyo nabona icyumweru cyo kwitoza njye nakora irushanwa nkatsinda. Ese icyumweru nzakibona kibura ngo irushanwa ribe? Umva aracyasigaye ukwezi n'igice kugira ngo irushanwa ribe uzatsinda. Umusore akunda irushanwa. Yego ndabizi asigaye ukwezi n'igice, ariko kuri iyi nshuro none uriya musore nzamutsinda. Kuri iyi nshuro uriya muntu nzamutsinda Sanju azatsinda Shinkal. Yarebye muzee muzee yirirwa agura imiti, udufaranga twashiriye mu miti. Nzamutsinda umusore gutekereza irushanwa. Ntashinga ariko arashaka kujya kubyina mu irushanwa gute? Bano baba bataramara no gusona barara basotse wano. Sasa Sanju mu ishuri yaraje atangira gutekereza. Adelina vayo tugende. Anjali salme Adelina salunga. Uyu mwaka nanjye nzajya mu irushanwa ry'amagare wiki? Nubwo wenda ntabasha gusimbura mukuru wanjye Ratani ngo mbe byibura uwa kabiri, ariko nzagerageza uko nshoboye nanjye njye mu irushanwa. Sanju nzagushyigikira, nzabana nawe mu buryo bwose. Bidatinze Sanju yakoze iki? Yaje gutangira imyitozo. Sanju yatangiye imyitozo arivugiye ati nubwo nabasha gukora nk'ibyo mukuru wanjye akora mu irushanwa, mukuru we wibuka ajya uwa kabiri habuze gato bana mwibye, ati ariko nanjye nzakora uko nshoboye ngerageze byibura ndebe ko najya mu irushanwa nshimishe papa. Wibuka uyu musore ubundi irushanwa ritangiye yitavunika, bahita bamuvuna baba baramuroze ngo kubera kumwanga irushanwa rigitangira yitavunika. Niko ajya abeshya, baranyanga banziza ko mfite tara bahita bandoga. Umusore atangiye gukora twa pompaje gatanu, akora pompaje ebyiri akahita ananirwa igihasha itabi nikotine sha wapi. Akora pompaje ebyiri wana we umukobwa aramushyigikiye. Gusa Sanju yavuze ati byibura reka muri ka siporo ndebe ko nahinduka nanjye nzajye mu irushanwa. Yatangiye kwibuka mukuru amubwira turi mukobwa kubera gukundura mufatirana ibyiyumviro bye.
turi tariki 21 mukuru we ntago ameze neza ntarugo yabashe kujya mu irushanwa murumuna we aravuze ati reka mfe kugerageza nabe ko nazapfa kujya mu irushanwa kareba ko byibura hari umwanya nazabona niyo waburu wa hafi hafi aho iyo nagerageza bikanga ariko papa ngamushimisha atangira gukora siporo bimeze bite siporo ka siporo sore bitangira kugenda bizana none gusaga komeza kureba uyu mukobwa sasa uyu musore asigaye ashyira ubwenge kujya kareba abamukunda n'abamubeshyaga kuba mukunda ari ibiryaba rezi asigaye none ashyira mu gaciro asigaye abona agaciro k'uyu mukobwa umukobwa mwitamu ba hafi iyo afite ikibazo niwe umwitaho atangiye kubona agaciro k'uyu mukobwa mbere ntiyabibonaga kubera ibitabi Adeline hari icyo nshaka kukubwira maze iminsi niyumvamo igiki mbere nagufataga nk'inshuti yanjye hafi nk'umubesto ariko byarakuze nsigaye ngukunda umukobwa iki nicyo yari ategereje nyuma y'igihe kinini abitegereje umusore yabonye ukuri yabonye abamukunda n'abamwanga abagukunda n'abandi bagukundira ukuri bakagukunda mu bukene bwawe waba ufite n'amafaranga ukabona ntibayitayeho abo nibo bagukunda umusore yatangiye imyitozo akomeza kwitoza katurare utari cyari kugenda yegereza utari cyari agenda arazamuka ari kwerekeza umunsi w'irushanwa umusore ntabwo agamije gutsinda nawe yabyivugiye ati ndabizi sinagira haratani mukuru wanjye ariko nzagerageza mu byumweru bitatu cyangwa bine uzabasha kujya mu irushanwa ariko akaguru kawe ntuzagakoreshe cyane ibaze bari kumutega ukundi kwezi kandi iminsi y'irushanwa yageze bari no kumwiyamaga akaguru ntakagakoreshe cyane kandi akaguru niko kanyonga wabaza aleluya niko kamutunze harya na cyande kindi yawa tumare benashika kidito ya n'ubundi gutsinda shinkari niyo yatsinda utari mu irushanwa ntacyo byabivuze bari kwereka wa mukobwa karipana hari undi bakita nde ndakizi nacyo gitunzwe n'akaguru kinyonga bakita nde kitari aleluya iri ni igare rya ratani harabura gatungurikire sanju rino gare ashaka kuzarikoresha mu irushanwa ejo uyararira ni karipana uyararira ni karipana akundana na ratani karipana ni ikibazo ki we ntabwo uzi agahinda ratani afite ntakahe yakoze cyane kugira ngo azagemure rino rushanwa abe uwa mbere none ararwaye ari kwa muganga rino rushanwa ntabwo azarijyamo kandi uwabiteye byose ni sanju wibuke sanju niwe watangije intambara mukuru aza kumutabara bituma abandi baza kwiyorera iyo ataza gukinira ku bantu ngo arwane n'abasore ba shankari ntabwo byari kuba ni sanju wabiteye iri banga nkubwiye ntuze kuri mena ngo ugaragaze ko sanje ariwe biteye bigatuma mukuru ajya kurwana bigatuma mukuru we ba shankari bamukubita turivuge abibwiye Adeline kumbe iyo yabyumvaga amenya bakubise mukuru we n'impamvu bamukubise ko ariwe wabashotoye yarababaye abona ibigoryi by'isiragizo ku mamoto ari arekanze n'ica umuntu ariko we ni umurara ni ijisho kurindi iryinyo kurindi niyo purinsipe ye ni iryinyo kurindi ni koma ku yindi ndabashyira muri kumwe nk'uko basanze mukuru ari hano ku igare rishya bamuguriye koma ku yindi bagushyize muri koma ndabashyira muri koma z'ahantu n'umujinya dore umujinya mukuru wa kujya utambwiye nkubwira iki shinkari na bagenzi be n'inshuti ze bagerageje kukwica uraceceka kucyo utambwiye ntabwo uzi ibyo njye na papa twanyuzemo habuze gato ngo tuguhumbi wari upfuye yari ari muri koma byose ni amakosa yanjye ubu shinkari nanjye araje mbone kanze nkwereke bagushyize muri koma ni ijisho kurindi koma ku yindi akureho isupa nanica umuntu reba baryita itinda akureho itinda uri mu bice kunya hasi tujyana
Uzi mpamvu nacecetse sinkubwire ndagira ngo unyumve. Kimujyoroshya. Ubwo nagaruraga ubwenge mvuye muri koma nasanze warahindutse. Umbere ko baragaye Sanju. Sanju warahindutse wabaye ndi muntu. Watangiye kumenya inshingano zawe nk'umwana mu rugo. Watangiye kwiga kunyakira ukakira na papa wanjye nk'umuryango. None watangiye kunyegera ukamenya ko ugomba kuba hafi yanjye na papa. Kubwira ibyishimo byawe. Icyambaye icyo aricyo cyose ntago nyitayeho. Mukuri impamvu atayimubwiye nuko yabonye umwana Sanju yatangiye none kumenya agaciro n'inshingano ze nk'umwana mu rugo. Ubundi yararaho yasamye. Ariko nanone uri kunkuramo imihanda, imihanda yamushizemo. Ariko nanone ngo nabandira ijya ari ibiri sirimu kuko isi itimira irenze igisimu. Naguteje ibibazo. Nta kintu kimwe wigeze umbwira. Sanju ndabizi unyitaho. Ndabizi urankunda unyitaho pe. Mukuru we. Nimba hari ikintu ushaka kunkorera nyikubwire, ikintu wankorera ni kimwe. Ndagira ngo ibyabaye byose ubyirengagize. Naguteguriye igare. Ikintu wankorera ejo rifata urijyane mu irushanwa. Ako kanya babafana. Ni bande bazatsinda abafana bisiga amarangi? Ni bande bazatsinda? Uyu arabumva. Ariko nge kuki batajya bisiga amarangi ngo bamfane? Bidatinze irushanwa ryaratangiye. Bimeze bite? Babanje amarushanwa yo kwiruka bajya kuduti basiganwa basimbuka biciye mu kibuga ari kuba medita. Abayanyweye n'ibimogi bikamwongoza ngo yamedisa abantu. Abandi babanje muri amarushanwa yo kwiruka kuduti kugira gute wategereje ka bigari bazi kurya ya chonzi cyari kishigara mfurere. Sheri turagufana. Utabaye munamfana mwe amufite ikibazo mu mutwe niko abasubiza. Asura ategereje ko bajya ku magari. Ni bya bigo by'ingagari. Katururi. Kuri yaje kumwambika helmet. Bagiye mu irushanwa. Karaga kasike nanjye sinjya nkemera. Katururi. Irushanwa riratangiye. Katururi wakigoryiwe wa mujinga we. Umva batsinde. Katururi. Ura musore wa mucamazi nanjye mucamazi narabizi ko atari butsinde. Turagufana abafana afite ni babiri. Afite abafana bake. Mwana bareka mfe kukubesha ko ngufana ariko ndabizi mukanyu uraje umbwire ngo igare rirapfumutse ari rizima. Papa nakizera mufitiye. Arabizi ko umwana watishoboreye muto apfuye kujya mu irushanwa. Irushanwa riratangiye. Uri kogeza na wundi. Ni rufu yanga. Ari kumwe na Axel. Rufu yanga na Axel buriyo bari kogeza bafite agacupa tw'amazi imbere yabo. Ariko amavuta baba bafite sindishwa kuba barimo amazi tu. Ashobora kuba haba harimo nk'icyuya cy'ingagi. Ako n'amarushanwa yatangiye katurore. Bazamuka mu misozi. Bimeze bite? Irushanwa riratangiye. Mwana yaje. Gicumbi barazamutse, bazamutse mu misozi katurore. Banyuze ku cyapa cya Piakala Road. Bazamutse. Ni irushanwa. Barabanza bakajya kuzenguruka mu misozi. Bakaza kugaruka muri stade. Abari muri stade amakuru bari kuyabagezaho. Ba Ruvuyanga, ba Kisere, ba Gicumbi. Na cyande kindi harya. Bagiki? Ubu ntago tumuzi. Katurori bazamuka kunino bari ku magare. Katurori ni ibigo by'amashuri. Baranyonga azamuka azamuka abana bazamuka n'abamanuka. Katurori baje baradepansanye. Hano bitarasobanuka neza. Hano bitarasobanuka mukirakavu yamuvanze bamwe batarananirwa bukagira mukidistenga. Umwana baca umwana baca wa mbere yidistenze baciyo kare. Dore ingamba. Katurori bazamutse mu misozi. Katurori ku magare yabo bambere batangira gusigara. Ewa niyo ushaje usigaho abasigazwa n'imigeri umunsi uramuhaye. Bakorera mu makipe buriya bavuma ngo ikipe y'u Rwanda yatsinze. Fata ahambere bagiye guhagarara ni kuri piraroku bakabanza bakanywa amazi bakomeza urugendo. Abambere bageze kuri piraroku reka tubababwire. Abageze bwa mbere ni Rajputi. Abari abana bari butsinde turabazi. Rajputi iracyayoboye. Katururi abakabiri ni uwitwa Sanje wo muri model school. Nyagasana bayo wa kabiri atemeze yarumirwa. Umwana wanjye ukonzi karimbe
umurwayi wa kabiri ate barumirwa kora hasha Sanjay arabatunguye ahantu wa mbere waje guhagarara ni uhageze bwa kabiri bimeze bite akurikira ikipe wari wenyine akurikiye ikipe y'abantu bane bo muri na Djibouti mu mwitambike sham mu cyitambike umwana arabadepansa ni Sanjay Sanjay amaze iminsi umwitozo baramwitambika baramwitambika asigara inyuma arabakurikira uwa kabiri katurore ibintu tutakekaga Sanjay uyu mwanya ntago wumira itariho ntago tubimuzeho habuze gato ngo bamute ku musozo arahagarara ibigoryi biri kumwitambika bitera imibare abatera imibare ni umurara we abarimo naka imihanda abatera imibare avayo ni umurara we imihanda ibirimo katurore abatera imibare kumwitambika batera imibare azamuka inzira ye bugufi ni mubi cyane intore yishakira inzira cyane ko akunda no kunywa intore leta baselekisiyone abacaho katurore barara abadepansi yaba depansi asigarana n'uyu kumutera buretse buretse wenda no kurwaye baparika nabi bombi we na shinkari baparika nabi baparitse n'abaramanuka aha uyavayo Kigoryi kansubire muri turu di y'Ubuhinde ntahujya ntahujya amufitiye n'inziko nasezeranije ratani ko nazamuhorera ariko ntago nakubabarira punch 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 n'abandiri babarira kubera wewe umuvandimwe wanjye ntago ari mu irushanwa kandi arabizi umuvandimwe wakunda irushanwa reka nze ngo ukubitugire ngo uri ingoma y'abaporoso reka nze ndebe ukuntu burangize rero rushanwa nambara dore ngo barabacaho hano bahugiye mu kurwana umwe ari guhorera undi kandi baraba mbere bari butsinde ariko bagiye mu byo guhora iby'inzika siri bagiyeho baraniga katururi dore ibindi bigongo biraza bikaba depansa bari babyanikiye wakubise umuvandimwe wanjye Kigoryi we nishyurire natani bari tubanze dutabara umuvandimwe bakura mu makipe aze gutabara fata umusore baramuteranira baramuteranira harya ngo ntabwo ntibutume ndangiza irushanwa banshi urabizi baransize Shinkari wegenda ukomeze urushanwa ubu wa mbere dusigara dukubita Kigoryi n'ubundi biyitirirwa ikipe y'ikigo abantu basigarana uyu muntu rye n'umurara Shinkari afata igare arakora acaho sora sigaye mu mirwano ewana nanjye ndagenda abona bankubise habi Shinkari yerekeje asi kanjye mu irushanwa panchi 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 kanjye mu irushanwa arashaka Shinkari Shinkari rakuno yatangira irushanwa kature bimeze bite amarushanwa arakomeje mwana faya sigaye afite igihaha mwana sigaye afite igihagaro mwana dore ifundi kapayo katurare bimeze bite atangira kudepansa abantu nk'aho baparitse agaruka kuri Shinkari wa Kigoryi we icyambere aragisiga cyo muri na Djibouti ndaje ngusanga aho uranyubikiriye ugaruke muri stade barategereje iyo mugeze muri stage muri stade muvuye mu misozi mwongera kuzenguruka amaturu nk'atanu muri stade se byifashe bite bano nta makuru bafite nkuko tubibona abanyamagare baragarutse abayoboye ni Lawrence School barafana abakurikiye katurore ku mwanya wa munani hari nde ku mwanya wa munani turabona hari Shinkari mari wotaro umwana w'abana turamufana katurore gegege petit frere ari he petit frere ari aradusebeje asebeje famille ku mwanya wa cumi na rimwe hari model school yewana papa rumirwa ariko uwo mwana ni umwe wanjye cyangwa banguraniye papa ntabwo abyumva ukuntu umwana we yaba ari ku mwanya wa cumi na rimwe ubundi ahita avunika irushanwa rigitangira akabeshya ko bamuroze kubera urwango bamufitiye bamuziza impano katurore ewana intambara iranatangira hagati y'abafana
abafana abafana bisiza marange katurori bagaruka muri stade Xavier Skuru niyoboye yinjiye bwa mbere muri stade Saint Lawrence ni ya kabiri katurori Saint Andrews Saint Andre niyikurikiye bimeze bite abafana bisiza marange bimeze bite akavuye muri stade Shenkari Marihotara na warageze uturamwemerwa ni byose baramuzi Shenkari ndanagukunda mwana wanjye ndabizi nago yabo wa mbere n'ubundi abaya abaraho yasamye bimeze bite mwana bicara muri stade barumirwa katurori Shenkari kora kazi kose Shenkari Shenkari na depansa Shenkari na depansa mwana nawe ufatira mwana yabatunguye bumiwe wo muri model school ufatira arakurikira Sanjay Sharma yafatiye papa yumi wari kubona bamugurana yuriya mwana ntabwo ari uwanjye papa yumi we Shenkari aba depansa nk'aba baparitse Shenkari aba depansa katurori bimeze bite Shenkari Marihotara yageze kuri raundi ya kabiri isigaye Sanjay nawe ari kudepansa bitikoraho bigasura uyu mwana ni umwe wanjye noneho uwo mwana w'ikigoryi uze yumiwe bamwe barasigara ageze aho hagenda intwarane intwari zananiwe karindwi n'umunani bafatiyeho ibi ni ibisanzwe abana wagira ngo baranyonga ntagiye bafite cyangwa esanse cyangwa abana bafite amagare wagira ngo baranywa esanse Shenkari Marihotara muri kano kanya ni uwa mbere umukurikiye ninde katurore bimeze bite Sanjay Sharma ari ku mwanya wa kabiri katurori umwana tutakekaga ko n'uyu mwanya wa kabiri yawugeraho niwe umukurikiye niwe uri hafi bimeze bite Shenkari Kaskos yakarashwe imufana mwana yaje dore iminyongere gusatira kwa Kaskos yaje ari gusatira Shenkari Marihotara uri kogeza na akisere ruba ni rugangura ni igiki inzi yasatiriye asigaye raundi ya nyuma katurore shyiramo vitense igenda nka vewe itari amagare ntabwo iba yikoraho shyiramo vitense aramudepansa ki baramusize baramusize mwana ariko yafatiyeho ntagara yamanika yafatiyeho katurore depansa yafatiyeho mwana katurore mwana yaje mwana wanjye papa atangiye gufana ubundi yamucaga amazi papa yamucaga amazi kora akazi kose mwana yaje katurore ataramutambuka gitangira kumwitambika atarakinyuraho cya Shenkari kiramwitambika gifite tekinike yo kwitambika abantu Shenkari ratanda nagukunda bakunda umuntu uri hiti twarabamenye ndanagukunda kiramwitambika mwana nawashyiramo izamazi mwana shyiramo fitensi z'amazi katurore katurore ndetse uwa mbere Shenkari imbere mwana ari inyuma yakurikira mwana wanjye papa yatangiye gufana ubundi papa uyu mwana yagaragara farakazi kose Shenkari ashyiramo indi fitensi aramudepansa indi fitensi kasikoze sanju harabura gato katurore harabura amasegonda Shenkari uko yagatwaye katurore mwana vayo depansa uceca mu gace uwa mbere bitarabaye muzebyara na murenzi nyagasani we byara murenzi muzehe umwana bafataga nk'ikigoryi kiraho yakoze amateka mukuru we byara murenzi aranarira shyira umuntu akiyacaga amazi bavuga ati kiraho kirasamye cyabaye icya mbere iyo yaparitse atyo babararamani tugenda tumugure jeri buriya ni icyaka niyangwa hagasi y'icyaka aba ni abasinzi bagenzi be byara murenzi wanano nkeneye byerito papa yararebye biranamuringa papa yararebye ibyishimo biramurenga aranumirwa umwana aramutunguye hano baje mu bafana dore ishyari dudududu dupfe kumuha amashyi mwana yazamutse kuri stage wana ubundi njyewe uri kumva ndi byose niko banyita nakwita nde ndi byose nakwita nde mbabwire mbega nyaga muzibyara murenze ndi byose
Muri byose musa yewe gabyara barenze. Muse. Ubu none ndabyemeye uyu munsi. Koko utsindirushanwa abarindwanya bayabikoreye. Umwana yabaye uwa mbere. Dibjas. Barumiwe. Ka Adeline na kukarumiwe. Twasize umwana twaye rushanwa. Ndetse na none kano karangira mbaho utundi twubwenge. Rega nta bidasanzwe. Yemba ibintu by'ubwenge. Imana ba mugisha ndabakunda cyane. Ciao ciao. Bye. Bakitaga George Tawohi Skandali. Yari rocking ibisanzwe kirabiranya. Imana ba umugisha. Bye.